Reka twongere tubashimire cyane tunabasuhuze mwese mukurikiye TV1 ndetse n'abateze amatwi Radio 1. Ndizera ko mumeze neza ni muri weekend abantu bari mu rugo abandi wende bafite uturimo barimo tuba tworoheje akenshi biba bitandukanye n'uko abantu barabayeho mu cyumweru cyose. Ni kiganiro tugiye gukora ntabwo mwari mukimenyereye cyane kuko nkatwe mutumenyereye mu hagati mu cyumweru mu gitondo kare kare cye ndetse nimugoroba. Ariko uyu munsi ni muri weekend bien sûr turi mu kiganiro none wenda batamenye ariko gifite byinshi kivuga ndi kumwe na Maître Uwizeyimana Evode akaba ari sénateur ndetse yanyuze no mu nzira nyinshi za politique haba mu myanya y'ubuyobozi n'ahandi hatari mu buyobozi ariko biganisha muri politique dufite byinshi tugiye kuganiraho cyane cyane ko muri iyi minsi harimo kugenda havugwa umuyaga w'ingengabitekerezo ya genocide usa n'ugenda ugaragara ugenda yiyuburura ifata isura nshya ndetse igaragara cyane cyane ku mbuga nkoranyambaga ndetse no mu zindi nzira zitandukanye z'ikoranabuhanga. Hanyuma Maître Evode rero turi kumwe mbere y'uko tuza kwinjira neza mu kiganiro araza kudufasha kugira ngo tugire byinshi tuvuga naho ndagira ngo tumuhe ikaze mwaramutseho neza Maître. Murakoze. Hanyuma Maître Uwizeyimana turi kumwe hano wenda ndamuzi nka sénateur muzi nk'uwabaye muri komisiyo yo kuvugurura amategeko ndetse nka umunyamabanga wa leta muri minisiteri y'ubutabera ariko buriya hari byinshi cyane abantu bakeneye kumenya kugira ngo tuganire n'umuntu abantu bazi neza cyane mbundi Maître Uwizeyimana ni muntu ki ubwo si ibyo waruvuze ntibihagije mbo nkunda kuvuga ngo Evode ndi uwo ndiwe uyu ureba niwe ndiwe impamvu mba mbivuga ni uko nagiye mbona mu buzima hari igihe usanga uganira n'umuntu ufite undi imbere muri we cyangwa abandi benshi imbere muri we nkunda ikintu cyitwa authenticité mfite character yanjye mfite personalité yanjye wenda abantu badashobora gushima nk'uko wabivuze ntabwo umuntu yavuga ibintu byose by'ubuzima bwe cyane cyane iyo ari umuntu umaze igihe muri ari personnage public cyangwa se public figure mu buzima bwa politique ariko muri make nk'uko wabivuze nitwa Uwizeyimana Evode nize amategeko kugera ku cyiciro cya gatatu mu buryo bw'umwihariko cyangwa se by'abandi bita specialisation hari igice kimwe cy'amategeko mpuzamahanga hakaba n'ikindi gice cy'amategeko yerekeranye n'iby'ubucuruzi ariko cyane cyane ubucuruzi mpuzamahanga bujya cyane cyane muri ibi bijyanye n'ibyo bita foreign investment cyangwa se ishoramari ku rwego mpuzamahanga. Hanyuma rero by'amategeko yandi ku mategeko buriya mpuzamahanga bamo ibice bibiri aribyo bita public international law iyo ireba ibijyanye na mibanire relationship hagati y'ibihugu hakaba n'ibyo bita private international law bireba imikoranire n'imigenderanire cyo nakwita wenda relationship hagati y'abantu bakomoka ariko mu bihugu bitandukanye. Ibi biri connected cyane n'ibi bijyanye n'amategeko yerekeranye n'iby'ubucuruzi mpuzamahanga usanga bijyanye bifitanye isano ariko ibi ngibi iki gisata kindi cy'amategeko mpuzamahanga cyo kibamo nibyo wumva kibamo amategeko mpuzamahanga mpanabyaha kibamo amategeko mpuzamahanga yerekeranye n'uburenganzira bwa muntu ibijyanye n'abimukira ibyo bita droit de migration internationale ibijyanye n'iby'impunzi bijyana na ni ukuvuga ngo ni byinshi ariko ibice bibiri binini bibamo muri iyi sekta y'amategeko mpuzamahanga ni private international na public international kimwe cyerekeranye na za leta ikindi cyerekeranye n'abantu ku giti cyabo nubwo baba baturuka muri za nationalite zitandukanye. Hanyuma bijyanye ndi umubyeyi w'abana batatu hanyuma maze gukabakaba hafi imyaka 50 urebye munakurebye akeka ko ukiri muto muzamara bitatu ntabwo bikunda ubwo ngubwo wenda ni ugukomeza umuntu bakiyita ariko imyaka yo ibigenda navukiye ahantu hitwa ku Ntenyo ni mu murenge wa Byimana ubu ngubu ariko ni mu cyahoze ari komine Tambwe ya kera ubu ni mu karere ka Ruhango
hanyuma rero nkumva nakoze imirimo nabaye umucamanza igihe cy'imyaka nk'ine kuva muri 2004 kugera muri 2007 niho nagiye muri Canada nsubira mu mashuri kongera kwiga hanyuma iyo umaze kubona diplome ya mbere ushaka akazi ugakora kugira ngo ushobore kubaho ndangije rero izo diplome ebyiri z'icyiciro cya gatatu na iyo ugiye admi iyo ugiye mu cyiciro cya iyo bita fase ya doktora utangira ku kuba akenshi umushakashatsi ufasha umwarimu wawe kuyobora mu bushakashatsi mu bijyanye n'akazi ka buri munsi nkaba rero mu 2014 mu ntangiriro naragarutse mu Rwanda nkiri muri iyo fase ya doktora ariko ngeze muri fase bita ya redaction kuko ubundi habamo ibyiciro bibiri hari icyiciro cya mbere kuko ni programme imara imyaka itanu nigeze kubisobanura ubwo abandi babimbazaga hari icyiciro cya mbere kiba kijyanye n'amasomo asanzwe seminari zisanzwe zo muri doktora kwiga tanga umushinga w'ubushakashatsi then ugakora ibyo bita examen general de synthese ariho igaragaza umushinga wawe n'ibyo uteganya kwandika muri tese yawe iyo birangiye ubushigaje kujya mu cyiciro cy'ubushakashatsi uzajya uhura n'umwarimu mu gihe runaka ariko maze kugera hano imirimo nakoze yatumye nsuspanda donc ibyo bita kuba mpagaritse iyo programme kuko ntabwo wakomeza kuba uyanditsemo kandi kwegzija ko buri mezi atatu se ugomba guhura n'umwarimu wawe ngo urebe aho ugeze hanyuma rero ibindi nari by'akazi byo numva naraje hano nabanje kuba umukonsulita muri Minisiteri y'Ubutabera ngarutse nyuma nagiye muri komisiyo yo kuvugurura amategeko mba vice perezida wayo nyuma gato nabwo nagiye muri ya komisiyo yakoze enquête kuri ya documentaire ya BBC Rwanda's Untold Story nari komiseri nyuma nagiye muri komisiyo yavuguruye itegeko nshinga ryo mu 2015 ni komisiyo yari ishinzwe kunganira inteko ishinga amategeko mu gikorwa cyo kuvugurura itegeko nshinga nyuma ya buri abasabe bw'abaturage bwabayeho ku ngengo y'ijana na rimwe mwarabyumvaga hanyuma naje rero kujya mu muri kabineti mu kwezi kwa 2016 ku rwego rwa ministre state minister buriya hari ukuntu n'abantu njye mbona batazi gutandukanya ministre wenda na state minister so ubundi bose ni cabinet members nicyo bahuriraho ariko umwe yagira mandate iri general undi akagira mandate iri specific njyewe rero nari nshinzwe constitution and legal affairs byerekeranye n'itegeko nshinga n'andi mategeko n'ubundi ariko mu buryo bwa yararishe nakomeje kugera ya komisiyo yakomeje yari ishinzwe kuvugurura amategeko n'ubundi hanyuma ku rwego rwa police hanyuma rero naje vuye muri cabinet mu kwezi kwa kabiri mu mwaka wa 2020 hanyuma mu kwezi kwa cumi kuri tariki ya 16 nibwonye kuba perezida wa repubulika yangiriye icyizere yangira umusenateri nyuma yaho gato ndarahira nyuma y'iminsi mikeya ntangira akazi rero ubundi umusenateri nkaba mbarizwa muri komisiyo ishinzwe muri komisiyo ishinzwe iby'ubukungu n'imari rero muri make bikaba ari ibyo ngibyo kuko iby'ubuzima bw'umuntu biba ari byinshi byo ntabwo umuntu yabona uko abirondora mu gihe gito nk'iki ngiki Maitre hagati yo kurangiza amasomo no kugaruka mu Rwanda mwakoraga iki hagati yo kurangiza amasomo nibyo nakubwiye ko na icyo gihe nabaye nakoze nk'umushakashatsi wungirije mu kigo ikigo cyitwa CRDP ni Centre de Recherche en Droit Public kiri affiliated kuri ku ishami ry'amategeko muri kaminuza ya Montréal ariko ari muri Canada ariko ibindi ni wenda mwajyaga mwumva nkunze kubona byinteresa cyane cyane abanyamakuru za interview BBC ni kimwe nuko nawe wampamagaye hano ntabwo nazakubwira ko nari umukozi wa TV1 icyo gihe nabwo wamenyekanye cyane mu Rwanda so BBC
byari ibintu biraho bijyanye no kuguhaza interview runaka ariko maze kubona biba byinshi nibwo naje kubabwira nti murandushya ibi bintu bintwara umwanya nibwo rero twatangiye kumvikana uburyo ziramo nibe interview zirangana gutya zirangana gute zijyanye n'ibiki ibi ni ibintu biri technique dutangira kumvikana uburyo bajya babyishyura kuko nabonaga byamaze kuba byinshi so ari kurebye ntago wavuga ngo kari nk'akazi ubwo kwisa akazi byaba ari ibintu half time ariko ntago navuga ko byari akazi kubera ko interview ne interview nyine ni kimwe nuko nawe wampamagaye hano yego ndu mu senateri ufite inyungu zo kubwira abaturage ibyo bakeneye kumenya mufite uburenganzira bwo kumenya amakuru amwe namwe ariko ntabwo nakubwira ngo wenda ngo ibyo byarakaze ariko hari ibindi wenda nk'iyo titre waruheriyeho nigeze no kubivuga mu kindi kiganiro abanyamakuru bakunze kuba banitiranye ibintu ugasanga rimwe bariteranye umucamanza n'umwavoka bariteranye umushinjacyaha n'umwavoka ugasanga bariteranye za titre de profession na titre académique le grade maître ni grade académique ntabwo ari grade ijyanye n'umwuga wo kuburanira abandi mu nkiko ni grade académique ku buryo iyo ngiyo nyine urayigumana hariho ariko biterwa na za kaminuza abantu bizemo hari kaminuza jyewe muri kaminuza y'Imora yaraho nize mu ishami ry'amategeko ikintu cyitwa programme muri za discipline zimwe na zimwe masters bari programme ariko titre ihabwa umuntu urangije iyo programme yitwa maître bitewe n'ibyo yiga ibyo ari byo na filière cyangwa se ibyo yakurikiye ibyo ari byo donc le grade de maître en droit bakandika spécialisé cyangwa se muri international law cyangwa se mu international business law so iba ari grade académique ku buryo iyo wamaze for example kubona nka RLD ni doctorat yo mu mategeko hari aho ntabwo ari PhD bafa PhD burya ni doctorat abantu benshi ni doctorat de troisième cycle ariko abantu benshi ba ubundi yatangiye bavuga ngo ni doctorat yo muri philosophie niko abantu bari banazi ariko umuntu wese w'umudoktori nubwo yaba ari umuganga nubwo yaba ari inde bamwita wumva asinya PhD cyangwa mu buryo bumwe cyangwa ubundi ariko twebwe iwacu yitwa LLD donc nuvuga ngo R Louise ebyiri D kimwe nuko Masters of Law ari R Louise Kabiri M. Donc umuro urumva ibyo bintu iyo ni ikintu cyakoreshejwe cyane muri media noneho abantu batangira kukiteranya kuko urumva n'umuntu warangije bachelor's degree for example w'umwavo kuburanira abandi iyo ni nka titre de profession bamwita maître kandi wenda hari urwego ataragerahouyu ntabwo ari ya bizivomo kuko ni titre ye iri professionnel kuko no muri Canada abavoka iyo urangije bachelor's degree iyo urangije icyiciro cya mbere cya kaminuza ujya muri Ecole du Barreau icyo gihe uba wemerewe kuba wakunganira abantu urangije icyiciro cya kaminuza cya mbere ariyo bita bachelor's ho n'imyaka itatu na masters utarayikora icyo gihe ushobora kuba wakunganira abantu ariko nanone ushobora kuba ufite iyo titre nka titre académique ariko utari avoka wo mu rugaga rw'abavoka ni kimwe nuko uzumva mu bushakashatsi nko mu Bufaransa hari abo bita ba maître de conférence maître de conférence nayo ni iyindi titre donc ni ukuvuga ngo abanyamakuru akenshi bakwiye kujya bashakashaka rimwe na rimwe hari igihe ubona bakwise ikintu kitari cyo ntacyo iyo bakikwise ibyo bintu rwose mujye mubyitwararika reka tugende tugana ku ngingo ariko ndashaka ko duhera n'ubundi ku byo unyibukije unyibukije duti kuri za BBC nabaga ndiyo nkavuga ngeze aho ndabirandirwa ko byabaye byinshi hanyuma maître wavugaga icyo gihe maître Vode wavugaga icyo gihe kuri izo za BBC na maître w'ubu ngubu batandukaniye ariko iki ni ikibazo namaze gusubiza nagishubije kuva mu 2014 ngitaha mu gihugu icyo ni ikibazo abanyamakuru mukunze kumva no kuvukira uzakomeza kugira noneho rero nakibajijwe kenshi kandi nagishubije kenshi mukwiye kuzagera ahantu rwose mugarukira mukumva ko mwanyuzwe n'igisubizo natanze
kandi noneho niba hari no muntu wakwibaza yuko nshobora kugera contradiction mu bisubizo byanjye buriya yaba yimbeshya yibeshya cyane nta kibazo cyane kubera ngo niba hari ikintu cy'ambere cyitwa enchaînement logique cyangwa cohérence mu byo umuntu avuga ibintu byanjye biba biri ku murongo nta kimwe kiza nta kimwe biratondetse nta kimwe kiza gusenya ikindi Evode hari ukuntu biriya byo muri BBC byari byo bitarigo analysis kureba cyangwa se ubusesenguzi mu by'amategeko kese runaka yabayeho itegeko runaka ryasohotse uraribona gute nashoboraga no kureba ingingo runaka iri mu itegeko rya hano havuga ngo iri anti-constitutional iragongana n'itegeko nshinga nashoboraga kuvuga ngo uyu muntu yabonye urubanza rudaciye mu mucyo wenda uburenganzira bwe mu rukiko ntabwo bwubahirijwe mu buryo bumwe cyangwa ubundi ariko noneho hari ukuntu abanyarwanda muri mu mitekerereze yabo no mu byo babona umunyarwanda hari ukuntu iyo hari ibyo mutemeranya ahita avuga ko uri umunyapolitiki uri muri opposition aho ngaho ndaza ahita akubwira turi umunyapolitiki uri muri opposition cyangwa se urarwanya leta ariko buriya amategeko ni ibintu nkunda kubivuga kenshi ni ibintu bita matière interpretation matière interpretation en fait amategeko le droit n'est pas ntabwo ari c'est pas une science exacte ntabwo ni science exacte ni uko gerne ni kare ntabwo ko yesi ariko mu mategeko rimwe rishobora kongeraho rimwe bishobora kuba kane bitewe naho inyungu zawe ziri cyangwa bitewe n'uburyo uwo muganira ushobora kuba umurusha iyo domaine agatsindwa iyo deba kandi si ukuvuga ko wenda ari we udafite ukuri nabyo birashoboka niba ko y'umurushingi ngo uramutsinda ushobora oya no mu rukiko mukwiye kuzatandukanya ibyo bita verite judiciaire nibyo bita ukuri gusanzwe kw'abantu iyo bavuze ngo umuntu yaregwaga kuba yarishe umuntu none bamugize umwere ntabwo bivuga ko umuntu atamwisha ahubwo bivuga ko urukiko rwabuze ibimenyetso cyangwa se bivuze ko ubushinjacyaha butashoboye kugaragaza ibimenyetso by'uko uwo muntu uregwa ari we wishe uwo muntu ntabwo bihagije kuvuga ko umuntu yapfuye ngo uhite uvuga ko Angele Mutabaruka ari we wamwishe urukiko rugomba kugaragaza ibimenyetso ikindi cya kabiri za tradisiyo z'amategeko ziratandukanye hari amategeko bita system ya common law akenshi ni amategeko ashingiye ku byemezo by'inkiko hari n'atanditse menshi akomoka cyane cyane mu bihugu byakoronijwe n'abongereza hari na tradisiyo juridike bita romano germanique ibyo bita civil law ni amategeko akenshi akomoka mu bihugu by'i Burayi hariya mu Bufaransa kandi hano kubera influence y'Ububiligi n'Ubufaransa hano uzasanga nk'abantu bize amategeko mbere ya jenoside barigiye muri iyo system hanyuma ubu nyuma uko amategeko yacu yagiye ahinduka tukajya muri commonwealth tukagira abanyarwanda bandi bize amategeko bigiye muri system ya common law dusa naho twubatse system navuga ko ari nka hybrid hybrid navuga ko ari nka system y'amategeko ifata impu zombi ifata aya mategeko ya common law ikayahuza n'amategeko yandi y'abanyaburayi ayo twita romano germanique cyangwa se tradition civiliste noneho tukagerageza kubihuza tugenda kuko ni amategeko yose y'aba akomoka mu bindi bihugu ntacyo twazaga kwihambiraho nayo twafataga tukayakontekstualiza tukayahuza n'umuco wacu ikintu cyiza tubonye muri common law ntabwo twacyanga ni cyiza tubonye muri iriya ntitwacyanga ibyo bimburize n'ikibazo nari mbajije cya metere noneho kuri BBC na metere twicaranye noneho rero nari ndimo kugana ku kibazo cyawe Evode ni umuntu wari uri washoboraga kujya kuri BBC akavuga ibintu uko abibona ari nako abyumva akayinterepreta ya mategeko ye uko nk'umuntu wicaye muri Canada ashobora kuvuga ibintu bitari kuri bitandukanye n'ibiri kuri tere kuri ground kuko adahari wenda akabeshya cyangwa se bitandukanye ntabwo ari ubyo ntabyo ibyo nta nubwo kuko nari ngo ni ukuri gutandukanye kuri tere ibyo navuze ibyo bita verite judiciaire verite judiciaire nakubwiye ngo no muri sisiteme ya common law hari ibyo bita hold to dute raisonable iyo umwavoka yashoboye gushyira dute gushidikanya iyo habayeho gushidikanya baravuga ngo gushidikanya buri gihe birengera uregwa ni ukuvuga ngo baravuga ngo ubushinjacyaha bugomba kwerekana hold to dute raisonable nta gushidikanya na gute kugomba kuba kugaragaramo aho ngaho noneho rero hariho n'ibindi byinshi bijyana ibyo nakubwiye ngo ibyemezo by'inkiko bishingira ku bimenyetso ibimenyetso bibuze ntabwo baguhamya icyaha ariko ntibivuga ko utagikoze ni nayo mpamvu hari n'abacamanza bagera bagakoresha ibyo bita intime conviction akakureba akurikije psychologie juridique yize akakubwira ati njyewe nubwo nta bimenyetso bihari
jewe ndabona uyu muntu iki cyaha yaragikoze ariko iyo gukundanya adashobora kumotiva decision ye akenshi iyo decision ikunze kuba kase muri hanyuma se hanyuma rero ibyo urabusesera no reka ndangize ntabwo nshaka ko wowe naguha igisubizo wowe ntushobora kubaza ikibazo gusa suggesting ni igisubizo baza kuguha ntabwo bishoboka ntabwo bishoboka guhita wowe uzana igisubizo ushaka nakubwiye ngo hari vote qui interprète le droit cyangwa se usobanura amategeko akareba na kese runaka urabyumva ariko nta nubwo nanaguhisha ko amategeko ntashoboraga no kuyafata ngo nyakoreshe politique n'ubu ngubu politique n'ubu ngubu politique n'amategeko ndabivanga babivangavanga non apana kubivangavanga ko mutere ubundi se politique ni iki politique ni ukuvuga ngo none se igihugu système politique yose ntigendera ku mategeko ni ukuvuga ko rero niba ufashe icyemezo kinyuranyije n'amategeko uri umunyapolitike ni ukuvuga ngo amategeko igisubizo ndi mu kiguhe ariko amategeko uko mukwiye kuyafata ntabwo ari domaine iri autonome ikora yonyine amategeko areba politiki y'igihugu areba ekonomi areba amateka areba filozofi areba imitekerereze ya sosiyete areba umuco wayo ni ukuvuga ngo amategeko iyo yafashe ugashaka kuyazingira mu kantu k'agakarito ngo ukore yonyine ntashobora kubikunda donc niyo mpamvu rero nakubwiraga ngo ushatse njyewe nta nubwo nanabihakana ku muntu wambwiye ati twebwe twabona guri umunyapolitiki urwanya leta that's it nakubwira ngo ubwo niyo position yanjye nari mfite muri icyo gihe icyo ngicyo nicyo gisubizo icyo nicyo gisubizo kiri clear bayirwanya hanyuma noneho nyuma nyuma haza kuza nkuko nabivuze kenshi mu 2012 ngira ngo mu kwezi nk'ukwezi kwa gatanu naje guhura n'abantu amateka y'umuntu bari maremare nza guhura na umuntu wa mbere twahuye mu bantu bari muri leta hano ni honorable Inyumba Loisia ni nyakwigendera ntakigendera twarahuye nibuka ijambo rimwe yambwiye yarambwiye ati uracyari muto ufite ubwenge n'ubushobozi kuki ubu bwenge bwawe urimo kubupfusha ubusa ujya wisuzuma ukareba niba ubwenge bwawe bukoresha neza cyo bukwiye kuba bukora ubwo ni mu kwezi mu 2012 icyo gihe umuntu abaguhaye umukoro wo kwitekereza so ndiba abantu nari nitace nabo icyo gihe aba bose bakubwira ko bafite amashyaka arwanya leta bakubwira ko bahoze mu butegetsi ariko nigeze no kubivuga ibintu nkunze maze iminsi nita wenda nkunze kubifata nk'amashyirahamwe abantu biganirira kubera yuko ibintu bakora ntabwo byavansa ushobora kwicara twagera mu mwevuye muri guverinoma muri 1995 yari minisitiri muri za 1978 yashinze ishyaka rya mbere we na Sendashonga rikazimira agashinga irindi hakaza ibindi ureba ibi byahoze ari LDR bikazaza bikaseseramo ibindi by'abitwa ba Eugene Ndahayo bikaba FDU inkingi nabyo bigashwanyuka za RNC zikaza Rusesa abagena PDR humure MRCD uyu munsi yagiye mu mitwe y'iterabwoba so donc ibyo bintu byose abo bantu bose ni abantu nakubwira ko mu buryo bumwe cyangwa ubundi wenda nakubwira ngo umuntu ntari inziranye nawe cyangwa ntigeze mvugana nawe cyangwa ntigeze mpura nawe ni ingabire ariko aba bandi bose bumva bose ariko baramwumvaga gusa naramwumvaga gusa yigize kuza ni Montreal icyo gihe nge nayo mu mujyi wa Toronto ntabwo nari mpari hari abagiye kumva ibyo yavugaga icyo gihe ariko nibuka ko abenshi twari tuziranye ndetse hari n'iriya Rwanda Dream Initiative Faustin twagera mu ngo yashinze twari kumwe ngo mwagiye mujyana amahuriro n'uyu mupadiri tugakora amanama za Skype ubundi padiri we Nahimana yego Nahimana ubundi akaza muri Canada Faustin ariko Faustin urabona ni umuntu wabaye wayoboye MDR muri za 1991 buriya niho natangiye kubona politike nkwiye kuyijyamo cyane cyane nk'uko nigeze kubivuga mu kindi kiganiro nakoze mbona ibintu bisa n'akarengane numva nshaka kwiga political science cyangwa amategeko kuko numvaga hari umusanzu ngomba kuzatanga mu buzima bw'igihugu kuko hari ibintu nabonaga ndi umwana ukabona biteye isoni akarengane aba babonye amashuri aba ntibayabonye komine imwe yatsindishije abanyeshuri ijana iyindi prefecture yose ni abanyeshuri 20 so ukabireba abakiga abanyanduga abatutsi iringaniza ibiki hari ibintu by'akajagari byabaye muri za politiki za parlement hutu na MRN de Repubulika ya mbere n'iya kabiri so noneho ugasanga rero
yama bya bintu nisa amashyirahamwe rero nibyo nakubwiraga nabyo bitewe na za konfuri abantu bafitanye kera cyangwa ibyo bigeze gupfa byo banyuzemo banyuzemo wenda abantu bageze gute ntabwo bashobora gukorana nti bashobora kubaka ikintu ngo kirambe cyangwa kimare kabiri kuko abantu batangira no gukorana bataziranye hari n'uwa kunyumvaga kuri bibisa kanyandikira akambwira ati uyu muntu yabo mwataka mwiza twakorana cyangwa se akakubwira ati uyu muntu azi gusobanura ibintu neza agiye mu ruhande rwanjye ndumva byaba ari sawa donc urumva ibyo bintu byose rero bikaba ari ibintu ni kimwe nuko n'undi mugenzi wanjye yafata position abantu rero batangiraga gukora bataziranye bagera hagati bagatangira kwitana ba maneko bamaze kumenya nibuka ko mpura na inyumba icyo gihe twagira mu ngu yarambujije mbere yuko duhura wamaze kumugisha inama yes naramubwiye mubwira ko hari abantu turi buhure nari nzi ko ari na delegation irimo abandi bantu ariko nza gusangana Aloysia inyumba noneho arambwira ati ntukwiye kujya guhura n'inkotanyi abo bantu ni abanyamayeri ni abantu b'indyarya ni abantu twakoranye baradushuka ibintu nk'ibyo so ariko ngatekereza mfese umuntu w'umugabo uvuga inkotanyi zaramushutse umusaza so wari serious so noneho nyuma nibuka ko icyo gihe narakaye ndamubwira ariko wowe muri 92 ujya guhura n'inkotanyi buruseli ninde wasabye abisabiye uruhushya ninde washutse undi ntawe wabisabiye uburenganzira so njye numvaga umuntu w'umunyarwanda wese twahura njye nkamubwira uko numva ibintu nawe akambwira uko abyumva kambwira ati ibyo uvuga si byo muri leta dore ibyo uvuga dore uko tubikora ibyo uvuga ntabwo uri kuri tere ntabwo ufite amakuru ahagije mu buryo bumwe cyangwa ubundi kuko ntabwo urari nzi exactement numvaga ndenterese guhura rwose kuganira n'abantu bo muri leta hakaba n'abandi rero abo mu nkotanyi zataye umurongo abo muri za RNC bose usanga nabo ari abantu iyo ubitegereje niyo muganira ubona ari abantu bafite abantu ari abantu qui veulent le grade de compte personnel hari ukuntu umuntu akubwira ati bagiye sinkunda Kagame cyangwa hari ukuntu umuntu akubwira ati sinkunda RPF cyangwa se uvanyeho Kagame abandi basigaye twakorana hari n'umuntu nigeze kumva avuga ngo ariko leta yacu ngo Kagame yayirunzemo n'abahutu so urumva iyo uvuze ngo leta yacu bayirunzemo n'abahutu uribaza leta yacu ni ingengabitekerezo ikomeye mbi cyane noneho ugasanga ahubwo uwo muntu ubivuga nawe nawe ni umututsi w'impunzi ahubwo uvuga ko leta ishaka kumwica ari naho nigeze kuvuga intari ko buriya turi muri leta mumufata nk'umuntu waje kugama mumufata nk'umuntu zuko umuntu waje kugama iyo imvura ihise arataha so ubaze ko niko bamufataga ukimara kwinjira muri leta yese niko bamfataga baranavuze yese niko bamfataga bagiye bakora za declaration nyinshi bafitwa Théogène Rudasingwa n'abandi kuko hari n'abantu bigeze kuvuga ngo iyo bakubonye bagiye gutembera Montréal bafata ariko aba yaje kuneka cyangwa se arahunze ndabyibuka n'umunsi nkora na inyumba twagira mu ngu yahaye interview BBC gahuza miryango muri uwo mugoroba avuga ko ndi umugambanyi nawe ati wa muntu wajyaga ababwira ibintu hano aragambana nawe avuga ko ndi umugambanyi avuga ko mfite ukuntu nkorana na leta avuga ko ngira n'amabanga y'ishyaka so amabanga yaheze nta mabanga mbonye aho ngaho ibintu nk'ibyo ngibyo so biriya bintu rero byose uko bitangira ni ibintu bitangira abantu batagatangira gukora bataziranye nta n'uwizeye undi nabo ubwabo barangana ndaguha nk'urugero ufashe nka reka dufate njye nkunda kuvuga ibintu mu mazina yabyo ntuzi ko umuntu witwa wenda Gahima Gerard yabaye prosecutor general hano yego hano rwose niba Gahima yaratanze arrest warrant yo gufata umuntu w'umuhutu wari interahamwe muri MLND Kabombo hano agatanga mandada ariyo kumufata nyuma nawe agahunga ajya kumusaba ngo bakorane ibyo nibyo bita za alliance contre nature des alliance contre nature hari ukuntu abantu bavuga ngo muri politike nta mwanzi uhoraho ngo nta n'umukunzi w'ibintu w'ibihe byose abantu bashobora kuba bafitanye badafite imyumvire imwe kuri politiki y'igihugu bafite ibyo batumvikanaho kubera uburyo bumva politiki n'imiyoborere y'igihugu ariko wowe ndakubwiye wowe waratanze mandada ariyo kumfata mu gihe waba umbeshyera cyangwa utambeshyera kuko urumva kuvuga ngo waba umbeshyera cyangwa utambeshyera cyane cyane ko bari abatanabyemera noneho rero ikindi arambeshyera noneho abo bantu bakavuga bati wenda ubwo nanjye nahunze reka turwanye leta iyo ingero zizaba zihura zite iyo ingengabitekerezo zabo bombi zihura zite ntabwo zishobora guhura kuko nta n'ikintu zihuriyeho kuko abantu badafite umurongo umwe sur le plan idéologique ntabwo ntabwo bashobora gukorana
ndabyibuka reka ngo nkurugero hari document imwe ngira ngo ni gahima wayohereje hari inama yigeze kubera muri Maryland yigeze kubivugaho mu kindi kiganiro abantu muri haranise bari batumye Faustin twagira mu ngo noneho bo barambira ati ejo nzajya muri Maryland mu nama yo gushyiraho haranise ariko mbere kuyitangiza ku mugaragaro hari mu kwezi kwa mu 2010 mu kwezi kwa 12 noneho nibuka ko navuganye na Patrick Karegeya yari akiriho nibuka ko icyo gihe twaravuganye kuri Skype tuvugana mbwira iby'uwo mushinga wabo nuko biteye noneho nza no kumubwira ntiraga twagira mungu uko muzi nimutamuha leadership ya kiriya kintu cyanyu ejo azagisenya cyangwa ntacyo azajyamo arambwira ati niba leadership noneho ndumva nta n'ikibazo ibyo ngibyo abantu babireba ariko wahaboraga ngo urebye nk'ibyumweru nka bibiri mu buryo bumwe cyangwa ubundi so simbizi rero niba nyuma baraje kumubeshyura leadership akemera kujya muri iyo nama yahagera bigahinduka ngo haruko ubwo bari bamubeshye ko zafata imyanya y'ubuyobozi ubwo muzaba nyine bose waranuse mu buryo bumwe cyangwa ubundi ariko natwe twari tumaze iminsi tuganira na bagenzi banjye bandi tuvugana gushyiraho ikindi kintu irindi huriro kuko birangora kuryita ishyaka rya politiki kuko ishyaka rya politiki riba rifite amategeko rigomba kuba riri registered mu gihugu rigomba kuba rifite uko amategeko y'igihugu rishaka kuyobora kuko sinzi wigeze kubivuga ariko ishyaka ntabwo ari ishyirahamwe ry'abantu babumba amatafari ishyaka ni ry'abantu bashaka kuyobora igihugu ntabwo rero wavuga ko mu buryo bumwe cyangwa ubundi ikintu wagishengera hari ukacyita ishyaka so icyo gihe rero yaragiye sinzi ibyo batumvikanyeho aza kumbwira ati mbishingutsemo n'inama itarangiye kuko inama ngengera ngo yatangiye ku itariki 10 z'ukwa 12 hari irangira kuri 12 rero hasohotse itangazo ryo gushinga rishyiraho haranse ariko rukukoma ku itariki ya 11 yari yarangije gukora indi declaration ko yashinze icyitwa Rwanda Dream Initiative agitangaza ari no muri Amerika mbyutse mbona itangaza abantu bagenzi barambwira bati iki kintu wakibonye cyari n'ikintu kidasinye ariko twari tumaze iminsi tuganira kuri uwo mushinga wo gushyiraho RDI tugira ngo turebe n'uburyo bwa nibuka ko nina nahawe mandate yo gushyiraho amategeko azakigenga amategeko donc izitwa za internal regulation cyangwa se amategeko ngengamikorere kandi wayashyize bitege byitwa so umuntu yamaze kugitangaza z'ikintu akagishyira muri public domain so wumvaga ntabwo nta mikorere iri coordonnée aho ngaho ishoboka ariko icyo nashatse kukubwira nuko hari abantu benshi ujya kureba nkunda kubivuga kenshi abitwa abakiga bahoze muri MRND bagira gutya baravuga iby'ingengabitekerezo umuntu yayishakira nko mu byiciro bine wenda ibyo by'amashyaka byereka mbiveho navuze ko ari abantu biganirira batera inkuru ariko bari disorganized batari organized batizeranye badafite ubushobozi bw'amafaranga badafite imbaraga muri diplomasi batagira n'ingufu za gisirikare kandi none ugasanga barakora ibintu bimeze nko kwigana RPF nta muntu ujya mu ntambara yo kwigana RPF yari ifite impamvu ishaka kurwana yari organized mu buryo bwa gisirikare yari ifite amafaranga yari ifite imbaraga muri diplomasi ibi ntabwo rero ushobora kwicara ngo uvuge ngo reka nigane kandi wicare muri Amerika cyangwa Bruseli uvuge ngo turafata umuheto ngo Kagame tumwirukane mu rugwiro ngira ngo ibyo ngibyo ni ukwiganirira ariko noneho tugarutse kuri ibyo by'ingengabitekerezo rero wavuze ingengabitekerezo uvuga nari ngiye kugeraho wayishakira nko mu byiciro nka bine by'abantu nigeze kubivugaho hari abantu bafite ideoloji ya parimehuto iyo niyo ku gihe cy'ubutegetsi bwa Kayibanda ubwo baranashaje wenda kuko abenshi ntuvuge ko bashaje barashaje ariko hari abana babyaye bigishije iyo ngengabitekerezo kuko iyo urebye nk'abari abana bo mu kintu cyitwa jambo cyitwa gute ni jambo ase cyo mu Bubiligi jambo ASBL ni iki kirimo abana abuzukuru ba Mbonyi Mutwa Dominico n'abana b'umugabo witwa Mbonyi Mutwa Shingiro wahoze ari muri MDR Power hano niwe wari yahoze muri MDR Power hano muri iriya guverinoma y'abatabazi buriya yari na Dirikabu wa Kambanda niwe wari umuyobozi w'ibiro bya minisitiri w'intebe muri iriya guverinoma y'abatabazi yakoze jenoside nk'abo ni abana usanga barakurikiye umurongo wa famiye noneho abo nabo nitari zidewologe ba parimehuto noneho hakaba abo nitari renostalgique du MRND Renostalgique du MRND ni abantu bakomeza kwibaza ko MRND kiriho cyangwa izagaruka. Cyangwa bumva ko izagaruka. MRND ikaba iri mu mitwe yabo bakaba banazi ko hari cyangwa izagaruka ku butegetsi anytime. Iyo ngiyo rero niyo yari igizwe n'abantu bitwaga abakiga
bamwe bakunze kubwira twagira mu nguko yagambaniye yabagambaniye agatanga ubutegetsi bwa bakabashyira mu maboko y'inkotanyi kandi navuze ngo byumba bayijyane n'ubwo cyangwa byumba na Ruhengeri nibyo babifata ntacyo byaba bitwaye ngo yatanze byo ariko ubona bamurenganya kuko twagira mu ngo ntabwo ari chef d'état major twagira mu ngo ntarwana ariko umunyapolitike uya ibyo nibyo bijyanye na politiki itarimo yari irimo ubwenge buciriritse ntavuga bwinshi kuko hari inama yabereye ahitwa Labore mu Bufaransa mu kwezi kwa gatandatu muri 90 ya francophonie no president Mitterrand abwira ibihugu cyane cyane byo muri koloni y'Abafaransa n'ibindi bihugu byabonaga inkunga y'Ubufaransa ko igihugu kitazashyira mu bikorwa amahame y'uburenganzira bwa muntu na demokarasi arimo entre autres gushyiraho amashyaka menshi ko icyo gihugu kitazongera kubona inkunga z'Ubufaransa nabwo Habyarimana yaramusubije ari icyo gihe yari ahari yaramusubije iyo gahunda bise agironamento icyo gihe niyo ngiyo yaje nyine muri 91 muze ko ari bwo amashyaka menshi yatangiye hano mu Rwanda amashyaka aratangira ariko Habyarimana kwemerera amashyaka gutangira ubwo yari yemeje cyari igitutu cyarabore ariko ubwo yari yemeje kurwana kuri foro ebyiri kurwana intambara ya politike no kurwana intambara y'amasasu sibyo donc ni ukuvuga ko icyo gihe izo ntambara zombi ntabwo yari shuwa yuko ari buzitsinde donc niwo rero abo rero niho batwagira mu ngo binjiriye noneho amashyaka amwe yatangira ari muri opposition noneho abantu amashyaka aza kwicamo ibice uzuko za PL Power za MDL Power zabayeho PSD aya mashyaka akomeye yose yagiye yicamo ibice yose agaruka kuri MRND za CDL ziravuka pour saboter les accords d'independance arusha amasezerano yarusha n'ibindi ariko noneho icyo nashakaga kuvuga cyari ikijyanye nimo ndakwereka amateka y'abo bantu n'uburyo abo bantu badashobora kugira ibyiciro bibiri none nimaze kukubwira ibyiciro bibiri rero nostalgique ba MRND hanyuma n'abafite igihe noneho rero hakaza igice cya gatatu ubwo nari nkubwira ibice bibiri iyo ni ideoloji ya MRND nayo irahari hakaza igice cya gatatu kirimo abo nkunze kwita inkotanyi zataye umurongo inkotanyi zatanze uyu murongo ni aba bakunze kwita ku bigarasha sibyo nta banga ririmo harimo abahoze ari abajenerali hano hari ba koloneli ababayoboye za intelligence ababayoboye ingabo Rudasingwa yabaye dirikabu wa perezida mu biro bya perezida yabaye ambasaderi Washington yabaye sekuritari jenerali wa RPF yagize imyanya ikomeye mu buryo bumwe cyangwa ubundi aba bose ntabwo ari njye wabise ibigarasha ndavuga kuba barataye umurongo njye niko mbabona sinzi niba hari undi wabaye uko nzi ko kutabaye muri FPR bayishinga wemeza ute ko abatayirimo bayivuyemo bataye umurongo hari imirongo yabo migari yanditse ya RPF hari amahame umunani RPF yatangiriyeho ni ibintu birimo rarishiva abantu barabisoma barabibona n'abashinze umuryango barimo baba Muzehe Tito Rutaremara bose twagiye tuganira hari inyandiko hari ukuganira n'abari bari mu mushinga wo gutangiza RPF intego zayo umunani ngingira ngo ubu ikiyongereyeho ni iki ngiki cyatewe na jenoside ibi byo kurwanya jenoside ingengabitekerezo yayo kuyipfobya no kuyihakana nicyo kiyongereyeho kuri ya mahame umunani ariko ari ya mahame ntabwo iyo ureba neza njye ntabwo ndi memba wa RPF ariko iyo ureba neza ayo mahame ntabwo bayavuyeho kuko iyo ugiye kureba iyo urebye inyandiko yiswe Rwanda briefing n'ibindi so ni ibintu byinshi buri wese yabona ukwe ariko njyewe nibwo impamvu mbivuga ni uko hagati ahangaha wakwibaza none se RPF ntikiyobora igihugu RPF iracyayobora igihugu noneho hariho n'abandi bayivuyemo baragenda sibyo bashobora kudahuza ibitekerezo ariko noneho umurongo ukaba ari nde ufite umurongo ukaba ufite abagiye ubwo impamvu mubwira icyo mukanya wigeze kunyibwira ko umuntu ashobora kudahuza n'undi igitekerezo kandi birashoboka ibyo ngibyo birashoboka ariko njyewe mu mirebere yanjye ni uko mbibona ibyo sanangaje ko ke moi-même ushobora kumbwira uti kutigeze uba mu nkotanyi yuko utanarimo ubu ngubu ubwirwa n'iki abataye umurongo njyewe iyo ngiyo c'est ma perception iyo ni analyse yanjye sanangaje ke moi-même icyo ni kimwe noneho rero iyo ni kategori ya gatatu kategori ya kane irimo abana bakomoka muri ibi byiciro navuze byombi byose uko ari bitatu kuko abana bakomoka muri ibi byiciro navuze ari nabo mbona nkunze kubwira abantu ngo ahantu hashyirwa ingufu cyane niba papa wawe yarakoze jenoside akaba afite idosiye ya jenoside ni ukuvuga ko ntabwo mbona impamvu wowe watinya kuza mu Rwanda ntabwo mbona impamvu watinya kuhakorera
ntabwo mboni impamvu watinya kuhashora imari niba uri umunyemari niba waragiye mu mahanga ugahaha amafaranga mvuze ibyo guhaha amafaranga binyibutsa diskuri ya Perezida Kagame iranasubiza ikibazo bigeze kumbaza kuko ibintu byanjye biba biri cross cutting biba bifite naho bihurira mba mfite aho ndi bubihuriza ibintu byanjye mbi driving aha naha nzi no burenganzira bwe ariko nibuka ko Perezida Kagame za Toronto ndakubwira mu 2013 washize umwaka narahuye na umwaka n'igice narahuye na inyumba turaganira mbwira tubwenge bwawe urimo urabufusha ubusa abana ariko kagaruka aho reka ndangize se reka ndangize ndabihuza n'iki nari nyimba kuvuga fayite intellectuel ni iki rero nabwo nari ngiye kukubwira ngo niba papa waregwa genocide ari kukaba ufite ubwenge wahashye ukaba ufite ubushobozi bw'amafaranga utanayiregwa kandi utanayiregwa niki gituma niki kigutera ubwoba bwatuma utaza ngo nawe wisange mu gihugu cyawe ugiye muri gahunda za leta ureba aho wafitinga nawe utanga umusanzu wawe Perezida Kagame icyo gihe yaraje aravuga ati abahashye ubumenyi abahashya amafaranga mushori imari wanyu nta kibazo ni karibu abahashya ubumenyi namwe turabuze gukorera igihugu ariko abahashya imico mibi mu yigumane hano ibyo Perezida Kagame yarabivuze turi yarivuze ko batahinduka iyo diskuru rero iyo diskuru jewe niyo yankoze ku mutima ndongera ndaniyevari wa nibuka ibintu umuntu yambwiye hashize umwaka kugira ngo ndebe kuko buri mu myaka 5 maze imyaka 5 uri mu murongo runaka ariko urabona utavanze sibyo no kuvuga ko uravuga uti reka wenda mpindure strategy okay no ni cyangwa se ukavuga uti ndi mu murongo wo guhangana na leta ndushe imbaraga sibyo ibyo bisaba ubutware bwo kubyemera nkunda kubivuga ngo if you can't defeat you join no if you can't beat them join them ni kimwe nibyo waruvuga niba utabatsinda bagenda no ni choice ya buri muntu mu buzima tubaho duhitamo wowe ushobora guhitamo ugakomeza ugahangana ukarwana intambara utazigera utsinda uzanayigwamo ukayirangiza gutyo hari n'uhitamo akavuga ngo ariko ubundi leta yagufunguriye wakomanze leta iragufungurira iyo leta igufunguriye urinjira nigeze kuvuga ngo iyo leta iguhaye akaboko ntukakire uburi inyeshyamba itazi icyo ishaka sibyo urabyumva neza donc ubwo ni ubundi buryo none urimo icyo nakubwiraga ni ikihe rero umuntu wese ukora politiki ahitamo uburyo bwe bwo kuyikora cyangwa hari nibyo bita signe d'état hari ibyo bita signe avant courer hari ukumenya guhitamo kandi ukamenya guhitamo at the right time jewe rero umugabo witwa Alpha Blonde yigeze kuvuga ngo tout change tout évolue ibintu birahindagurika ibintu birakura aha soro les imbéciles ne change pas bishobora no kuyenga ariko yes no ibyo iyo ukoze choice wirengera n'ingaruka zayo byose ni ikibazo cyo guhitamo ni ikibazo cyo guhitamo nge nshobora guhitamo kujoininga the system iyobora u Rwanda wowe uhitamo kujoininga FDR cyangwa waranze ni uburenganzira bwawe sinkubuza ariko uko uhisemo icyo gihe urabyirengera ni nayo mpamvu guhitamo kwa mudacumura nibyo byatumye agwa mu mashyamba ya Congo ni ukuvuga ngo wowe niyo uvuga ngo njyewe ngiye kurwanya leta ngo twashyizeho ishyaka rirwanya leta ngo kandi ngo twashyizeho n'umutwe w'ingabo kandi ukabivuga leta nayo irakumva leta inshingano za mbere za leta zose zo ku isi ni ukurinda umutekano w'igihugu w'ibintu by'abaturage n'ibintu byabo none reka nkubwire ariko reka ndangize iyo uvuze kurwanya leta nayo irakurwanya hanyuma tugarutse rero kuri bya byiciro nakubwiye biriya byiciro nakubwiye hari umwana uvuga ati njyewe nahisemo kujya mu murongo wa papa okay nahisemo kugendera kuri ideoloji ya papa sibyo nahisemo kugendera kuri ideoloji ya sogokuru nahisemo n'ubu ariko nanone urwo rubyiruko icyo nakundaga kubabwira n'ubu nkibabwira dukunze kubabwira ngo this is our message as a government sibyo ntabwo hano kuko nubwo evode wenda utamutandukanye na statut ufite ndabikubwira nk'umusenateri sibyo ni ukuvuga ngo leta ishobora kuvuga ngo ubumwe bw'abanyarwanda twebwe twahisemo ubumwe perezida yaravuze ati twahisemo ibintu bitatu twahisemo ubumwe bw'abanyarwanda duhitamo kubazwa ibyo dukora duhitamo no gutekereza ku buryo bwagutse njyewe rero icyo nakubwiye ni iki nyuma ya ya disikuru ya Perezida Kagame n'aya mahame atatu nkubwiye
kuri igihugu avuze ati system ni inclusive irazanamo buri wese iraha amahirwe buri wese naraje ndavuga ngo nange nje gutanga umusanzu wanjye ya mategeko najyaga mvuga ngo akoze yanditse nabi yamate ibya bintu bitagenda neza muri justice sector ya leta watunga gatoki uvuga abakazi gukora abakazi wabuga yese icyo ndacyumva ndacyemera ndaza noneho baravuga bati take responsibilities umbwire kuva nagera hano kugera ubu ngubu ahantu nigeze mba nakora akazi k'amategeko kandi twaranayavuguruye pe twaranayakoze hamaze gukorwa byinshi singiye wabikoze ngenyine urabiza nakazi ka team dukora ni teamwork ukorana nabandi ugirwa inama ureba police y'igihugu ufite criteria nyinshi ureba numuruko gukora amategeko ziko na nyuma iko itegeko nshinga rivuguruwe birumvikana n'ibyo tegeko rero tayandi rihita rideclanche ko nayandi yose avugururwa uziko ari naye abakoroni twavanyeho arenga igihumbi yaramaze imyaka n'imyane ko hano ibyo byose rero nuko ari nanda abantu bakivuga atayakwiye yes niyo mpamvu rero nje nkubwira ngo njewe mbona naraje gutanga umusanzu wanjye kandi umusanzu wanjye narawutanze sibyo kandi iyo leta itawushima ikabona ndengwiza murongo uyu munsi ntabwo mba ngifite inshingano ni niyo mpamvu rero nkunda kubwira abantu ngo buri muntu wese afite uko ahitamo kandi buri muntu wese yifitemo ubushobozi bwo guhinduka guhinduka biri mu bushobozi bwa buri wese ni icyemezo cye afata ku giti cye ntawe umufatira icyo cyemezo ntawe wagupushinga mu guhinduka ariko ushobora kuvuga ngo njyewe ndahinduka ngana mu murongo wa leta aho guhinduka njye muri FDL buri muntu rero wese wundu iyo ninjira hano kamubwira hari ukuntu ninjira hano mu gihugu hari buriya nshobora kubona ninjiye kuri aeroport Kanombe nkagera i Kanombe hari n'undi ugiye muri FDL cyangwa ugiye muri RNC akaba nabagiye dore n'icyo nkubwira rero abo bantu bose ni amahitamo yawe ariko njyewe mfite n'inshingano yo kuvuga ngo dore ibyo ababyeyi bawe bakubwira umubyeyi wawe arakubwira ibi ngibi kuko afite dosiye ya jenoside hano ituma atagaruka umubyeyi wawe arakubwira ko udakwiye kujya mu Rwanda kuko ari generali ufite ibibazo bya accountability mu gihugu ariko wowe ntabwo uziritse ku mubyeyi wawe kuko ntabwo ingengabitekerezo kuriya wayivugaga cyangwa se inline ideologique ntabwo ari ikintu kiri hereditaire ntabwo ari ikintu wadetekta wapima muri ADN sibyo ntabwo umuntu yapima ADN yawe ngo asangemo ko uri umuparimehutu ufite ya ideoloji yo kwa Kayibanda cyangwa ngo asange ko uri umuideologe wa MRND ntabwo yabibona donc ni ukuvuga yuko rero buri muntu wese turavuga ngo hari message ya leta ikwiye kujya hano hakaba na message y'abakubuza kuza mu gihugu cyangwa abakubuza kwisanga mu gihugu cyawe kwibona nk'umunyarwanda mu buryo bumwe cyangwa ubundi wowe ufata izo mesaje zombi ukazishyira ku meza warangiza ugahitamo ni kimwe n'uko abantu bambwiraga bateri iriya leta twayikuraho nkakubaza ntibanze unyereka imbaraga ufite muri diplomasi ruzese abagina agasimbuka kanze ni umusenateri nk'abakurugera abantu babaye abasenateri nk'uko gihe cya Ronald Reagan abantu bakera cyane bashaje bibereye muri retraite kuko politike ntushobora kuyikora politike ntabwo ari ukuvuga ngo ndajya kuri radiyo mvuge gusa nakubwiye ko politike isaba ibintu byinshi isaba amafaranga isaba dabori isaba kugira impamvu iyo mpamvu ikaza igakonekitinga na ideoloji ibyo ngibyo ukabikoramo projet de société ibyo uzageza ku bantu cyangwa se programme politique mu buryo bumwe noneho wamara kubaka kugira ideoloji kugira impamvu kugira projet de société ibi byose umaze kubigira ubukeneye kugira iki ubukeneye kuba ufite n'amafaranga ntabwo mbiguhisha ubukeneye kugira abantu b'abahanga sibyo ubukeneye kugira abantu b'abahanga kuko ntabwo bihagije kuvuga ngo ufite abantu ngo bize gusa kuko kwiga nje nkunda kubirebera nko muri sekiteri yanjye y'amategeko kuvuga ko umuntu yize amategeko ntabwo bivuga ko yazo ushobora no kubura imbere no kuvuga ko kuganira n'umunyamategeko utari we uba wiyahura iyo ugiye muri debat y'amategeko n'umuntu iyo kuko urumva niba tuganira ni kimwe nuko for example nk'ubu nanjye ntabwo najya kuganira technicalities zo muri agriculture ni urugero zo mu bintu by'ubuhinzi sibyo ubuse najya kudiskwita na engineer uko iyi nzu bayubaka impamvu inkingi bayishyize hariya n'impamvu batayishyize hariya so ni ukuvuga ngo buri muntu wese nibyo ndimo kukubwira ibyo uvuga ngo nigeze kuko niyo wowe wishoye mu bintu utize ukiha kujya kubijyamo impaka nibyo navuze kuba wiyahura kandi n'ubundi buri umwiyahuza icyo ni kimwe hanyuma noneho n'ikindi cya kabiri nibyo nakubwiye nti ushobora kuba uvuga ngo ushobora kugira diplome y'amategeko ariko ntayuze ushobora kuvuga ko ufite diplome nibyo nari ndimo nkubwira n'imbeba imbeba yo gishobora kurya igitabo cy'amategeko cyangwa ukarya itegeko nshinga nk'uko zijya ni note cyangwa urya ni note ibyo zi imbeba iriya note wavuga ko imbeba ifite amafaranga imbeba ishobora kurya itegeko nshinga ikarirangiza
ariko ntabwo bivuga ko imbeba ari umu constitutionaliste cyangwa ko imbeba izi constitution donc ni ukuvuga ngo hari abantu bagiye bajya mu ishuri ukigukicaramo kugira ngo ubone amanota ukayabona ukanatsinda pe ariko hari ukanatsinda ariko ugataha ntacyo mu Rwanda barahari baruzuye kuko nagiye nkurira nabo kenshi muri interview hari ibintu binanditse mu itegeko nshinga umuntu abadashaka no gusoma nkubu ngubu mu mategeko yacu umutwe w'abadepite ushobora guseswa ku mpamvu z'amatora cyangwa ku bibazo bikomereye igihugu perezida wa repubulika ashobora kusesa ariko perezida wa repubulika buriya ntashobora gusesa sena ntiseswa hariho nigeze kubaza muri interview ndamubaza nti perezida wa repubulika ashobora gusesa sena yarambwiye ati ni nko guhumbya urabyumva ni urugero kandi icyo ni ikintu cyanditse mu itegeko nshinga ko isena idaseswa mwize umunyamategeko nibura udasoma n'itegeko nshinga cyangwa uze kujya mu bitabo se ukabyifotorezamo bivuga ko uzi amategeko ushobora kuba wicaye hejuru y'ibitabo ushobora kuza ukarunda ibitabo by'amategeko hano iruhande yawe kandi n'ibirimo ntacyo biziho ntiwari wabona abantu agenda rwose yajya gufata nka interiviyu agafata ibitabo akabyirunda inyuma cyane barabikorera bivuga se ko ari umuntu azi amategeko nk'uko hari abibe amakanzu y'abapadiri bakambara kandi atari we ni ukuvuga ko rero n'ibyo ndimo kukubwira ntabwo uyu munsi ubumenyi bufite aho buhuriye n'igipapuro nubwo igipapuro ari preve y'uko wize ariko ntabwo ibyo umuntu yize kuba afite igipapuro ntabwo bivuga ko hanyuma medre ni ibyo ngibyo nashakaga kukubwira aho wambwiye numvise reka rero ngaruke ku ngingo zindi none nkurikije uko watangiye umbwira hari evode impamvu uri kugenderaho nuko turi kuvuga kugenda bitekerezo yifashisha ikoranabuhanga kandi abo akenshi bakunze kwivugwaho bari hanze mwarabanye nkurikije n'ibyo wambwiye mwahoraga mu nama hari n'ibyo mwafataga gushinga wenda waje kubivamo evode wa wundi wabaga muri abo ngabo hanyuma agahura nanjye kwigendera inyumba afite icyo baganiriye hanyuma arataha bamushyira mu myanya y'ubuyobozi n'ubu barimo neza kuko adefanda ya leta yarwanyaga kuko ubusesenguzi bambwiye wakoraga hari amagambo akomeye bavugagamo bigaragaza ko hari abantu benshi bagukurikije bashobora kuba baranagumyeyo evode w'icyo gihe n'ubu yamfasha gusobanukirwa politike y'inda politike y'inda yumva neza ya politike umuntu aba ari aha bamutura bakamushyira aha ngaha bataha niho heza reka mpagume none se hari ikintu kitangaza cyawe rwose nta kibazo kivuge na kimwe reka nkubaze wenda hari politike hari na soka wenda bishobora kugeraho bitandukana ariko soka y'umupira w'amaguru yes bishobora kugeraho bitandukana mu buryo bumwe cyangwa ubundi ubu Cristiano Ronaldo ntarimo gukina muri Juventus udature yes ubu se nibabora na Real Madrid ntazayihonda azakina rwose ntazayihonda se azayibabara n'amafaranga akura muri Juventus ok ibyo ni ibijyanye no guhembwa ni ibijyanye wari muri business y'amafaranga yes icyo ni kimwe ariko none ikintu nshaka kukubwira ni uko nakubwiye ngo mu buzima buri munsi tubamo duhitamo ok ikintu cya mbere tuganira nk'uko mbikubwira ubwo nahuraga na nyakwigendera inyumba mbwira ati ufite ubwenge burimo gupfa ubusa cyangwa urimo gukoresha mu buryo butari bwo twe twaranaganiriye yarambwira ati mbwira ibintu tumvikanaho na system abcd urayimubwira ok hanyuma njyewe icyo nshima ni uko nahawe oporutunite yo gutanga umusanzu wanjye muri ibyo nakritikaga navugaga bitagenda ok hanyuma ikindi cya kabiri niba ari ibyo none se iyo umuntu yari ambasaderi akagenda sibyo iyo agiye nibwo aba agiye guhembwa menshi kuruta ko yari ambasaderi none se iyo umuntu ademisiyoniye yari minisita akagenda nta mugabo witwa Bizimana Jean Pierre wa demisiyoniye mu Buholandi ari ambasaderi en fonction akigendera ndumva njye ntekereza yuko hari ibintu bibiri guhuza politike n'amafaranga sibyo ni ibintu bibiri bitandukanye ntabwo ushobora kuvuga ngo umuntu ashobora kwicara wowe ngo ibyo wise politike y'inda qu'est ce que tu veux dire par là umuntu ashobora kuba afite impamvu runaka zitajyanye n'amafaranga kuko hari n'aho baguha amafaranga menshi ariko ukora ibyo utemera ntubikore urabyumva neza njyewe ikintu cya mbere nanakunda buriya nkunda gukora ibintu nize nta nubwo nkunda umuntu njyana mu bintu ntize kuko
ntabwo icyo giye ntanga expertise cyangwa nta nubwo mfata ibyemezo biri shuwa cyangwa nta nubwo contribution yanjye iba ifite imbaraga cyangwa ishingiye ku bumenyi bwanjye ntabwo wamfata ngo ufate Nigeria mutabaruka w'umunyamakuru ngo duhe inshingano zimwe sibyo wenda nge ndu munyamategeko wa Nigeria mutaba buri ahantu muri za parliament na senate hahuriramo abantu b'ingeri nyinshi zitandukanye ariko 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 ya makomisiyo na contribution buri muntu agenda atanga usanga hari umuntu usa naho ari opinion leader muri domaine ye niba haje ikintu rwose hari n'umuntu uza niba par exemple umuntu agiye kujya muri sector ya education yo haje umwarimu wa kaminuza yo haje umu economist sibyo yitugize mu itegeko rya budget yo turimo gusuzuma ama raporo ya BNI ya Bank Centrale uko ubukungu buzamuka n'uko bwagabanutse umuntu ni economist sibyo abari niye place gutanga opinion ku rutagewe sibyo iyo haje itegeko ngenguma kuri nshobora kuguma kuri technicalities ziza amategeko n'ibijyanye n'amategeko so kuvuga ko nibare ntacyo nyiziho ariko ntabwo nyifitemo expertise nk'umuntu wabonye doktora muri economy so niyo mpamvu rero nge nkubwira ngo ibi bintu byose bijyanye ibyo wowe wise politike yinda ntabwo nibaza yuko ibyo ni mvugo yanyu y'abanyamakuru buri muntu wese agira uko guhitamo sibyo kandi noneho nushaka unabivuga uko wishakiye nigeze no kubivuga sibyo ese ubundi niba nta nka ugira urampaka ngo umpiki n'urugero reka ngo urugero rega kera abantu baranavugaga ngo leta ngo guha kanga ubuhake kera umuntu ntiyahakoga bakamuhima umutwara akamuhima kabisa ubu se twebwe ntidukorera leta ikaduhemba sibyo none ubungubu none ubundi itandukaniro ni iriye uretse ko wa muntu wari umutware wa kera ubungubu ari leta ubu tukaba dukorera leta sibyo none ubungubu TV1 ntiguhemba none se ubu RBA ikubwita ngwino tuguhembe menshi ntiwagenda upfa kuba ugiye gutanga ubwenge bwawe n'ubumenyi bwawe sibyo ikindi cya kabiri ukabukunda n'umurimo wawe kuko gukorera amafaranga no gukunda igihugu ni ibintu bibiri bigomba kugera aho bihurira kuko nta mu patriotisme yawe no gukunda igihugu cyawe byaba connected kucinjira muri account yawe sibyo mu kwezi ko navuye mu cabinet mara amezi 8 ntari ku kazi ariko ntabwo byambujije kuguma gukurikirana programu za leta nubwo abantu bari muri covid abantu wenda bari muri guma mu rugo mu buryo bumwe cyangwa ubundi ariko ntabwo hari n'umuntu uva mu mwanya kuko ngo yararimo akaba murakare so ntabwo dukwiye kujya twifata nk'aho igihugu hari umwenda kidufitiye rwose nibyo hari abantu bakomeza kwibaza ngo igihugu hari umwenda kibafitiye cyangwa se wavuze ngo nibyo byingenga bitekerezo yabwo uvuga uti nibatampa iki n'iki nzaba murakare mu buryo bumwe cyangwa ubundi njyewe nakubwiye ngo ndeba programu ya leta mu buryo bwaguye hanyuma nkareba guhitamo kwanjye hanyuma nkanarebaho ubumenyi bwanjye bwa fitting mu system ariko ntabwo kumbwira ngo noneho nibyo maze iminsi mbwira n'abantu mbabwira ko hari ukuntu wisunga umugabo mbwa mugakubitirwa hamwe sibyo njyewe aho kwisunga twagera mu ngo nahisemo kwisunga His Excellency Paul Kagame nk'umuyobozi w'igihugu ubundi twagira RPF njyewe inde twagira mu ngo wamunenze oya wowe se uramwemera yabaye prime minister hangaha yagiye yayoboye itsinda ry'abantu barwanyije Habyarimana ubu abakiga baramurega ko ari bo watanze ubutegetsi nawe akongera akadadaza ashaka kugarura bwa butegetsi bitagishoboka muri 1995 yabaye prime minister wowe niba urimo kuvuga ngo abantu bashaka imyanya ngo ni politike yinda ntuzikogira mu ngo ntabwo yagiye yari minisitiri w'intebe none se ubu ni iki none se ubu ngubu n'igihe yari minisitiri w'intebe aho yagombye kubahembwa menshi ni hehe ibi bintu nta hantu bihuriye n'amafaranga ni ibintu dorodere ideolojike kuruta ko ari amafaranga ni nabyo mubwira kuko hari abantu bavuye mu myanya myiza hari abantu bivanye mu kazi bava mu myanya myiza ya politike bajya kuba bashomeri cyangwa se bajya gusakuza gusa donc nibyo ndimo kukubwira umuntu muri mirongo umuntu iyo umuntu yavuye muri guverinoma muri 1995 ntabwo nshaka kumwibasira ntacyo mfa nawe kindi gisanzwe ariko iyo ufashe umuntu iyo umuntu abaye opoza imyaka 30 akaba opoza imyaka 30 ndagusiye nimwe wamushinga ngo ayikore neza umuntu wese aba ari serious ese iyo umuntu amaze gushinga amashyaka arenga atanu icyo akagishinga kigasandara ejo agashinga ikindi akakinjiza muri iki ejo akaza ese ufashe umurongo twagira mu ngo yari ariho muri 1993 nibuke ko sincere speaking si nkubeshye rwose muri politike ya mbere ya jenoside yigeze no kuba role model wanjye muri politike kuko niyo muntu uhagaze ku maguru abiri aravuga ati mwabyemera mwabyanga inkotanyi n'abanyarwanda iki gihugu tugomba kukibanamo uko kingana kose kuvuga ngo igihugu kiruzuye abandi ntibabona aho bajya ibyo byo mubyibagirwa twagira mu ngo yarabivuze muri za meeting nyinshi kandi twamuhaye amashyi icyo gihe muri 1995 ari premier ministre
yaraje avuye muri misiyo bwa mbere ngira ngo bwa abantu bari bari mu gikorwa cyo kwibuka bwa mbere aravuga ngo kagahinda karengeje amezi atandatu karakabije tuko yumva ko ari ibintu byagombaga guhita abantu babyibagirwa bagatangira ibindi bishya so n'ukuvuga ngo ibijyanye n'amateka ya genocide yakorewe abatutsi abantu bahisemo mu buryo bubiri hari abashaka ko byibagirana hari abashaka kwibuka hari n'abashaka kuvuga bati bihwaniremo habaye genocide byiri bibe kimwe kuri kimwe donc ibyo bintu byose ni za ideologie ni umirongo abantu bahitamo nakubwiye ngo umuntu iyo ufashe umurongo twagira mu ngwe rafite muri 93 nuko MLN na CDR bari bamumereye uyu munsi akaba adatinya kujya kwifatanya na FDR FDR nayo ikavuga ati uriye ni wawundi watugambaniye ni tumwizeye bikongera bigashwanyuka akagaruka akukaduruvayo umuntu yivura gutama agashinga amashyaka arenga ibintu yita amashyaka muri periode y'inganzira bwe muri periode y'imyaka 20 ariko n'uburenganzira bwe n'uburenganzira bwe ariko nange n'uburenganzira bwanjye bwo kuvuga ko bwo kumubona ko atari seri kandi ko ibyo arimo atari politike niyo mpamvu nkubwira ngo njye ndi umunyapolitike ntabwo ndi umunyamatiku niba hari abantu bahisemo kujya mu matiku n'uburenganzira bwabo bwo gukora amatiku n'inzangano n'amashyari njye ndi umunyapolitike ntabwo ndi umunyamatiku ntabwo ndi umuntu ariko mfasha nsobanukirwa n'ibivangavanga muri iyo sayo sinshaka no kuyinyura iki gishobora gufasha umuntu guhinduka akava mu matiku akajya noneho aho uri kwita ko atari mu matiku witanze urugero byaza kumfasha uti kubera iki wari mu matiku uvuga ngo iyi leta ni agatsiko k'amabanjye none urimo muri leta umuntu yakase reka nkubwire ikintu Ange njyewe ntabwo ndi umwanditsi w'amateka ntabwo je ne suis pas historien ariko ntasibangaye umbaze nkubwire niba ushaka gusoma amateka niba ushaka kwandika amateka niba wumva ibyo bintu navuze kera hari icyo byakumarira uzagenda ubigumemo uzajye no uzakomeza ubyivurugutemo njyewe ndi umuntu ureba future njyewe iyo past impamagaye ibihe byashize iyo bimpamagaye nkareba kuri call yanjye nkabona handitse ngo the past iyo call ntabwo nyifata njyewe mfata call ivuga ngo future ikintu nkura mu mateka yanjye ni amasomo nigiramo ndebayo avuga ngo ndebayo nkavuga ngo justement nibyo ndimo kubabwira icyo bakwiye kwiga ndebayo nkavuga ngo quelle leçon en tirer ni irihe somo nakura mu byahise ni irihe nkavuga ngo we have to learn from our mistakes tugomba kwigira ku makosa twakoze tugomba kwigira ku mateka yacu kandi nkunda kuvuga ngo ntabwo wakomeza kurebera umuntu mu ikosa yakoze ahubwo ukwiye kuba umurebera mu buryo arikosora n'icyo nacyo arakivuze muri yezo bundi mu kwa 10 yes mistake itari cyo mistake mistake yitwa mistake kuko ari mistake nyine mistake ntabwo ishobora gusobanura umuntu mistake ni mistake ariko character cyangwa personality ibyo ngibyo hari igihe bigorana guhinduka byo byasobanura umuntu ariko uwo ukoze mistake uravuga ngo I made a mistake hariya narakosheje none ukavuga uti ariko igiti ntabwo cyankura mu jisho kabiri ukavuga uti reka nikosore sasa rero ni ukuvuga ngo kwikosora ni uguhitamo kandi ni choice yawe njyewe nahisemo kujya mu murongo muri system mu murongo uyoboye igihugu nkitandukanya n'uwo nari ndimo kandi urebye porogaramu za leta hano buri muntu wese abona hafitinga ni nayo mpamvu naje nkabona n'icyo nkoramo kandi naranagikoze ni nayo mpamvu rero njye nkubwira ngo buri muntu wese nakubwiye ngo kujya muri sisitemu iyobora u Rwanda cyangwa kujya muri linye ideolojike yanyu no kujya muri RNC cyangwa muri FDR ni amahitamo buri wese akora choice ariko natwe dufite nka leta kubwira abantu bakomeza kurindagizwa cyangwa kujya mu murongo badakwiye kuba barimo ugasanga umwana aratinya kuza mu gihugu kubera n'abana bangahe se bagiye baza mu gihugu hano bakavuga bati buriya nanjye sinkubeshya hari igihe navugaga ntingiye mu Rwanda byangendekera nabi byangendekera gutya ariko habaye igihe cyo kuguhumuriza igihe cyo kuguha amahirwe iyo perezida yavuze ikintu nkunze kugirana n'ikibazo n'abanyarwanda nuko batazi no kubaha za yerarije ugasanga ikintu umukuru w'igihugu yafasheho position sibyo ugasanga umunyamakuru cyangwa se umucuruzi cyangwa se undi muntu uganira mu kabari ugasanga aracyagifiteho complaint aracyakomplaining ngo ntabwo yagombaga kubigenza kuri njyewe buriya uko mbona ntiwigere wumva iyo perezida yafashe position ku kintu unakimbajije ndefanda icyo ngicyo kandi nkaguma muri uwo murongo kubera yuko mu buzima ikintu kimwe njyewe buriya uzanebe
kintu kimwe iyo mpisemo nirengera n'ingaruka zo kuguhitamo kwanjye kandi je suis conséquent conséquent no kuvuga ngo jewe uguhitamo kwanjye naguhisemo mbizi ndaguma muri uwo murongo hanyuma ibintu rero bijyanye no kuvuga ngo kera wavuze ibi kera wagenje gutya vote wa BBC n'uyu mutanduka ni vote umwe ni vote wahindutse ni vote wavuye muri iyi ideologie ajya muri iyi full stop buriya hanyuma noneho rero izo manza zanyu magari imanza kuvuga rero mateka si imanza muri wabivuze mwitangazamakuru no nimushaka kwandika amateka uzagenda uyandika kuko regaragwa uwe n'umunyamakuru ntabikubaza andika izi byabakubaza yamva andika andika igitabo uvuga uti kera vode yigeze kuvuga ibi ubavuga ibi urabona ko yes se uvuga uti kera yigeze kuvuga ibi none ubavuga ibi none ibi uri kuvuga ejo cyangwa ejo muri ntabwo uzabihindura ukavuga ibindi ariko ukabyina indirimbo kuki untega iminsi Yesu ugutega iminsi uri imana se uri ku murongo w'ibihe reka mubaze reka mubaze uri imana ku buryo uzi ibyo nzavuga ejo njyewe ndakubwira ngo I have changed for good and forever njyewe aho ndi niho ndi ibyo ndimo nibyo nemera nibyo mbona imbere yanjye nakubwiye ngo ayo mateka je ne suis pas historien sindi umwanditsi w'amateka niba ushaka kujya mu mateka rwose hari n'umwe abantu bajya bandakaza nkababwira nti iyo puberi y'amateka niba mushaka kuyijyamo muzagende mwivura ubutaka ariko njyewe sinsubirayo none uri icyo nshaka kuvuga ni iki icyo nzi gusa kurakara ntabwo byakemura ibibazo byose nta nubwo kurakara ari politike buriya hari n'umuntu ukubwira n'ubundi umunyapolitike uzi kirakarakara ari igifura yego oya no icyo ni kimwe hanyuma n'ikindi cya kabiri nkunda kugendera kuma kuri kote zimwe za Perezida Kagame yigeze kuvuga ati niba udashaka kuba criticized ntuzagire icyo uba cyo ntuzagire uwuba we ntuzagire n'icyo uvuga njye rero nahisemo kugira icyo mba cyo nkagira icyo mvuga nkagira n'icyo nkora niba criticized what I think is right icyo ntekereza ko ari right kandi ngomba kugikora ndagikora kuvuga ko mutabaruka cyamubabaza sibyo byo nta baba rukiyahura jo mpamvu I don't care wiyahuye kubera icyo navuze turamushyingura nta kibazo mfite njyewe ni ukuvuga kumbwira ngo hari ikintu Evode yavuze kirambabaza nakivuze kuko nabonaga ari ngombwa nagikoze kuko nabonaga ari ngombwa kugikora kandi nagikoze kuko mbona gikurikije amategeko keretse mvuze ikintu nitwararika ni ukumenya ngo iki kintu kuko giwe niyo umuntu agiye kwita hakuma sinzi niba warankurikiye ejo bundi rusesa bagenda avuga ko adafite nationalite y'u Rwanda ariko par conséquent u Rwanda rudafite uburenganzira bwo kumuburanisha nahise mfata ingingo ya 42 yari yategeko ryerekeranye n'ububasha bw'inkiko sinzi niba narabibonye kuri YouTube narabibonye ahantu wabishyize nahise mbikubitaho ntabwo mwumvise ko icyemezo cy'urukiko ari iriya ngingo gishingiyeho ahubwo abantu bavuze ko wifuranshije urukiko kandi utari umucamanza ntabwo nifuranshije urukiko ngiye mbyo mbajije ikintu ngo usubize ibyo amategeko ateganya iyo umuntu aje akavuga ati ntabwo ndi umunyarwanda kuko najugunye pasiporo murize pasiporo ubwenegihugu ni pasiporo pasiporo ni preuve de nationalité suri ngingo ya 28 itegeko ngenga ryo 2008 ryerekeranye n'ubwenegihugu bw'u Rwanda urasanga ko indangamuntu na pasiporo ari preuve de nationalité ariko ubwabyo atari byo bigize nationalité sibyo ese reka tugaruke ku mbuga nkoranyambaga kuko nibyo yabikije ku mbuga nabonye commentaires ziriho abantu bati dore ku France ubutabera wenda urambwiye uti c'est l'influence ubutabera navuze kiriho hanyuma iyi ngenga bitekereza igenda no j'ai interprété le droit ngiye nafashe fact mfata n'amategeko abo nawe mvise mbwira uko bimeze ntabwo nabara abacamanza unambajije uti telefone yabo urayifite nawe mfite ariko barasoma ibyo kuba basomaumuyobozi abantu bakabona umucamanza bigenda uca urubanza ufite dosiye ya rusesa bagenda ntayo mfite sibyo n'ibyanditsemo bayivugamo n'ibyo namwe mbibona mu itangazamakuru nk'amwe hanyuma umusenateri nta nubwo ndi muri pouvoir executive ntabwo ndi muri justice sibyo sindi umucamanza sindi minisitiri wa justice ndi umusenateri ni mu yindi pouvoir ya leta yego ndabyumva reka noneho mubaze ndashaka kugenda ku ingengabitekerezo ya jenoside igenda isa nk'aho iri kwiyuburura ku mbuga nkoranyambaga ko uvuze youtube mpita numva ko urayumva usoma za twitter mba nkureba ufite ibyo wandika ndabibona n'abandi bose bafite ibyo babona muri iyi minsi hari ingengabitekerezo isa n'ikugaragara mu bantu ntabwo ari njyewe udeterimina ingengabitekerezo kuko buri wese afite uko aba yumva ibintu bye ariko hari abandi wenda bagendera ku mategeko bakagira icyo babona hari umuntu witwa idamage
no mu mama ngira ngo ibyo barabikurikiye hakaba ababo bavugira hanze bashobora gukoresha amazina yabo bwite cyangwa atari yabo hakaba noneho n'ibinyamakuru bikora kuri za YouTube usanga kenshi bafite abantu barimo kubatunga intoki bata iyi ni ingengabitekerezo ya genocide bire wibonote bo d'abord ingengabitekerezo ya genocide ntabwo ari amaranga mutima cyangwa ibintu umuntu apfa kuyumvira dufite itegeko rirahari ryo mu 2018 risobanura ingengabitekerezo icyari cyo kuko iki kintu kitwa ingengabitekerezo ya genocide kijyana no guhakana no gupfobya genocide akenshi itegeko rirabiteganya uriribye itegeko ryo mu 2018 rirahari ryerekeranye no guhana icyaha cy'ingengabitekerezo ya genocide ndetse n'ibindi byaha bifitanye isano nabyo ingengabitekerezo iyo umuntu ikindi cyakabiri twashyizemo kriteri y'uruhame kubivugira mu ruhame ziriya mbuga nkoranyambaga nazo tuzifata nk'uruhame tudefinisa uruhame umuntu akwandikiye message cyangwa akayishyira kuri groupe WhatsApp ibyo nabyo biri defini nk'uruhame mu itegeko rishyashya imbuga nkoranyambaga n'ahantu abantu bashobora kujya bakabona amakuru wahashyize kandi ari benshi sibyo niyo mpamvu rero biriya bintu byose guhakana kuvuga ko genocide itabaye yakorewe abatutsi cyangwa ukavuga ko genocide abatutsi aribo bikururiye ishyano sibyo hari n'abazungu bakubwira bati barashe indege iragwira urabyumva babashinyaguzi hari abakubwira ngo abahutu bari barakaye hari undi uzakubwira abo bantu bose bakubwira ko barimo gukora politike hari undi ukubwira ngo nyine bya binini nakubwiye ko indege itagwa genocide itari kuba hari ukubwira donc abantu bagerageza gusobanura genocide iyo kuyihakana bikunaniye kuko urukiko mpuzamahanga mpanabyaha rwarayemeje n'umuryango w'abibumbye urayemeza ni ukuvuga ngo guhakana ko yabayeho ntibigishoboka ahubwo abantu bagerageza kwerekana ko habaye ebyiri hari ujya kumva ukumva asimbukiye ku kitwa mapping report cyo muri Congo sibyo akakubwira ati na RPF yishe abantu hari ukubwira ati kandi RPF yarabivuze ko hari ibyaha by'intambara byabayeho hari n'ababihaniwe za jurisprudence zirahari noneho wakaza n'abandi bakubwira bati iyi ndege itagwa ntabwo abatutsi bari gupfa sibyo abandi bati iyo RPF idatera ntabwo intambara yari ntabwo genocide yari kuba kandi akenshi umuntu abyumva hanze noneho uza amadiskuru yaba mu Gisirayi ikaba ya n'ahandi aho bavugaga amadiskuru bavuga ngo barasubiza abantu bisini yaba banyuze mu nzira y'ubusamo bugacya aho hantu hicwa abantu barembura abantu so ibyo ni ibintu genocide yabaye established ku buryo no hari abari navuze ngo ni ikintu de notoriété publique donc ni ikimenya bose ariko no mu buryo bw'amategeko byaragaragajwe n'urukiko mpuzamahanga iyo rero umuntu abonye kuhakana ko genocide yabayeho bitari bumworohere agerageza kuyisobanurira impamvu agerageza kubishyira mu ruhame agerageza kubyubakamo ideoloji kandi agerageza avuga ko ari umunyapolitike rimwe na rimwe agerageza kuvuga ko ari muri freedom of expression cyangwa freedom of press byandavuga ngo ni uburenganzira bwo kuvuga freedom of speech ni uburenganzira bwo gutanga ibitekerezo ariko mu buryo bw'amategeko yaba amategeko y'igihugu cyangwa amategeko mpuzamahanga uzafata n'itegeko ryanyu rigenga abanyamakuru ryo mu 2013 ryo mu 2013 defamation yo muri penal code twabivanye mu 2013 itegeko ry'itangazamakuru rivuga yuko amakuru utanze atagomba guteza intugunda muri rubanda atagomba kubangamira abandi ni ukuvuga yuko freedom of expression mu gifaransa tuvuga ngo ni un droit relatif le droit relatif c'est un droit qui n'est jamais absolu ni ukuvuga ni hahandi bakubwira ngo ubwo burenganzira ufite nanjye bufite kuko ntabwo wavuga ngo ufite freedom of speech ngo noneho ngo uhamagarira abantu kwivumbagatanya kuri leta uhamagarira abantu kugaba ibitero ku nyubako za leta cyangwa kwica abaturage ukanabyigamba uri kubyumva ingingo ngo buriya no muri amerika trump nibyo banamubazaga ejo bundi gutera capitol buriya nuko hagiyemo lobbying za politike n'iki muri sena ikibazo bakagikemura mu buryo bwa politike kuko republicans sinshaka kujya muri politike ya amerika ariko bararebye baravuga bati ku impeachinga trump bifite uburyo bitesha agaciro ishyaka ryacu dufite inyungu zo kumurwanaho nibura akabona porte de sortie honorable akabona exit iri nziza ariko nibura wabonye aho ibintu byaje abantu wabonye abantu umuntu wikoreye podium ya Nancy Pelosi wicaye mu ntebe yarimo kwizunguza gutya birya ngo nibyo freedom iriya freedom rero umuntu ushaka kuyizana mu Rwanda ntabwo izashoboka ni niyo mpamvu n'abantu bayitekereza forget iyo bayibagirwa hano mu Rwanda ntishoboka ni nayo mpamvu rero biriya bintu wavugaga by'ingengabitekerezo abantu bashobora kuba bafite ibyo bintu byose kandi ababikora bavuga ko nabo barimo gukora politike ariko niba urimo gukora politike ikonforume ku mategeko y'igihugu ese muri politike ni iki uri kubyumva kuko niba tubona abantu ngo ndi gukora politike politike ni uburyo ni urwunge rw'ibitekerezo riyobora igihugu mu buryo sisiteme politike ziba ziri organized
une organisation d'un système politique mu kungu kubibona kuko société yose urabizi hari kintu ari umuntu witwa Jean-Jean Crosso mu uzabibona aho basobanura ibyo bita leta la notion de l'état kumenya ngo leta niki leta yifashe buriya nikiriya giti gifite amashami atatu kimwe kitwa judiciary ikindi gite kikitwa legislature donc parliament ikindi gice kikitwa executive noneho iyo système rero ifite uburyo iri organisé ifite amategeko igenderaho kuva ku itegeko nshinga ifite uburyo abayobozi bashyirwaho baba ari abiyamamaza bagatorwa baba ari abashyirwaho n'abayobozi bahawe mandate n'abaturage akuri ya president ya appointing umuntu abarimo gukoresha ububasha yahawe n'abaturage nawe donc ukuri ya president bavuga bati yafite ububasha bwo gutanga imbabazi kubakatiwe so donc buri organe buri institution yose kuri ubona l'institution du chef de l'état hanyuma gouvernement hanyuma judiciary hanyuma legislature hari nabantu biteranya leta leta bakayiteranya na cabinet bavuga leta gouvernement inama y'abaministre yateranye leta ntabwo ari inama y'abaministre leta izinze gushatu zose zirimo sibyo c'est tout un système politique iyo organisation rero ihera ku itegeko nshinga uburyo société yose yoborwa amategeko yigenga uburyo abayobozi bajyaho uburyo abayobozi bashyirwaho ntabwo mu gitondo ushobora kubyuka ngushinga idarapo ry'igihugu hari inyamirambo nguvuge ngo iyi ni présidence sibyo n'ukubura ngo icyo gihe bakurasa n'amatwi akazi donc niyo mpamvu ndimo kukubwira ngo aba bantu bose bakubwire ko bashaka kuyobora igihugu abenshi n'abahoraze mu butegetsi barabubonye bigize kuyobora igihugu ariko bumva bakibikumbuye ariko nkunda kuvuga ngo niba mwebwe mwarayoboye igihugu mukagira une gestion catastrophique du pouvoir mukarangiza mukoze dega mukoze genocide igihugu murashaka kongera kukiyobora ngo mugikoreshe yobore bande muzarebe hari abantu benshi aba bantu bose nk'abantu benshi bari muri za mu kintu cyabuze cyitwa FDU sinzi uko cyavuyemo Darifu murinze hano sinzi mbona bivangavanze n'ibyo bya bintu bya navuze ngo bashoko bari tandukanye n'umwe navuze nkubwira bya katorofaye nk'umuntu wari minister hano akaba yari minister muri guverinoma y'abatabazi akica abantu cyangwa akaba ari muri guverinoma yakoze genocide uwo muntu arashaka kongera kuyobora igihugu arashaka ubutegetsi ngo bukoreshe iki igihe yari abufite yabukoresheje iki umuntu wabaye minisitiri wa defense umuntu wari chef d'état major we arakubwira ngo sinshaka kuvuga ko abantu babaye muri politiki batayigarukamo ariko twebwe nk'abantu batari bagirimo kuva kera nanjye ndimo ndagenda njye mu bantu bakuze ntabwo nkiri mu rubyiruko ariko nk'abantu twitegereza guko politiki y'igihugu kuva uko tuyiga kuva muri za 60 kuva muri 90 dutangiye kuyikurikirana live twebwe turimo turareba ngo uyu muntu ni muntu ki la gestion ye y'ubutegetsi igihe yari amufite ubutegetsi yabukoresheje iki none arashaka kubisubirana ngo yongere abukoreshe iki yongere kuri indi genocide se yongere yica abantu ariko ntabwo nanavuga ko ari uburyo wenda bwo gukumira njye ngenda ndeba case par case ntuza case by case kuko ushobora kuba warisanze muri sisiteme yakoze genocide utari umujenoside ukanitandukanya nayo notama nshobora kukubwira nk'abantu bari abasirikare bakuru ba general Gatsinzi uzi ko bageze za gikongoro ntibigeze bajya muri baravuga bati no ahita agaruka kandi wabonye ko igihugu sisiteme RPF imaze gufata igihugu yamuhaye inshingano kandi wabonye ko sisiteme RPF imaze gufata igihugu nta nubwo yayoboye igihugu yonyine ni nayo mpamvu hari n'abantu bajya bambwira bati kuki turimo kubona abantu barokotse genocide nabo batangiye kuyipfobya buriya abanyarwanda bagira ambitions nyinshi hari umunyarwanda warokotse genocide w'umututsi wavugaga ati ubwo RPF ifashe igihugu ubu natwe tugiye kuduha ubutegetsi dukanda abahutu iduhorere natwe tubonye umwanya wo gukanda abahutu tugiye guhora ibyo iyo RPF yibeshye igakora iyo mistake ubu Rwanda ruba rumeze nka Somalia nukuvuga ko RPF nibyo bibiri nakubwiye byo gutekereza ubumwe bw'abanyarwanda mu nyungu zagutse nturebe ubumwe bw'agatsiko ni nayo mpamvu igihe cyose abantu baririmbye ubumwe bw'abahutu butashobotse parce que ubumwe bw'abahutu sanajamete un point fort de leur histoire ni nayo mpamvu butashobotse kuko ntacyo bwari bwubakiyeho ubumwe ikintu gishoboka ni ubumwe bw'abanyarwanda kuko aribwo bufite icyo bwubakiye hanyuma mbwira none rero ibyo nongeye kukubwiye uwo muntu wari ufite expectation yuko bazamuha amahirwe yo guhura akaba atarayabonye ashobora kuvuga ati nihomba hombaka reka noneho byabaye mu mashyamba reka byabaye ibintu nanjye njye mu mashyamba cyangwa nanjye mbihakane cyangwa mvuge ko n'aba bantu nabo baje bakica abantu ni ukuvuga ngo impamvu zishobora kuba nyinshi ntabwo ndeba mu mitima y'abantu ariko navuze ngo buri munsi tubaho duhitamo uko uhisemo uhitamo ingaruka zo guhitamo kwawe yes abo ni abantu bari bakuru cyangwa se bari baranavutse mbere gato ya jenoside ubu noneho ndagira ngo tujye muri iki gihe nyuma ya jenoside nyuma ya jenoside yakorewe abatutsi hari ahakunze kugaragara abana bakiri bato
usanga n'abafite ingengabitekerezo ya genocide ko batabibayemo bakaba mu bihe by'ubumwe n'amahoro n'umutekano w'abantu iyo ngengabitekerezo utekereza ko ayikura mbo hari byiswe ingengabitekerezo yo kwishyirwa byaravuzwe hanyuma ingengabitekerezo ni ikintu ideologique sibyo ni ikintu ushobora kwicaramo ukagitekerezo ikintu bitekerezo ukakigutsindagiramo sibyo ukagikurana kuko ibyo kubonga ingengabitekerezo natwe ari abantu twabonaga bayifite kera tukira abanyeshuri kandi ari abana nkatwe sibyo donc ni ukuvuga ko rero kuvuga ngo abayifite bayikura he swat bayigishwa n'ababyeyi babo mu miryango yabo bayigishwa no kuba wasoma nawe kuri izo mbuga nkoranyambaga wahoze uvuga ukaza ugaterura ibintu umuntu w'umusederi yavuze yanditse kuri YouTube cyangwa yavuze kuri YouTube cyangwa yanditse kuri Facebook ukabifata ukabimira ukabigira ibyawe sibyo hanyuma ushobora kuba nta yandi makuru ufite cyangwa ushobora no kubyirengagiza ubizi cyangwa se mu kimwe ushobora no kuvuga uti umubyeyi wawe ashobora kukubwira muri impunzi akakubwira ati mwana wanjye buriya inkotanyi zitera nari minister zaratwibye zaratwiruka none ubu ngubu bariya abantu n'ababeshyi none ubu turi impunzi kandi wari kubura umwana wa minister sibyo none umwana wa Habyarimana ashobora kukubwira ati ubu ngumva nkiri muri state house sibyo ni ngombwa ngo politiki ni n'umubwira ngo urebe ushaka kujya muri politiki urebe ibintu rusange by'inyungu rusange ariko utangiye kureba inyungu twa utunyungu twawe turi isolated ntabwo wabura kugwa mu mutego wa munyengire cyangwa wo kuvuga ngo uriya nuwa hariya uriya nuwa hariya kuko kugeza ubu ngubu nibyo nkubwira hari n'abakomeje gutsimbarara ku bintu bitakiriho nibyo najyaga mbwira abasimbukanaga twagira mu ngungu yatanze igihugu ngo abanyenduga nakunda kubabwira nti ubu abakiga n'abanyenduga mwese ubutegetsi ko ntabwo mufite ubu murapfiki sibyo abo twashoboraga kuganira muri icyo gihe buri muntu wese nibyo nakubwiye ngo afite uko yahitamo aba bana rero iyi ngengabitekerezo barayiga barayigishwa sibyo kuko ingengabitekerezo ni ikintu ideologique ushobora kuba ushobora kwigishwa ugashyirwamo n'undi muntu uwo ari we wese ni nayo mpamvu natwe dufite inshingano la déconstruction yo kubwira ngo dore amateka y'igihugu ukomeze dore ibyabaye uko byagenze abana bakamenya ukuri none tukabaha amahirwe yo guhitamo ntibagire verisiyo imwe uwo mwana ufite iby'ababyeyi be bamubwira gusa sibyo wuzi umbwira ngo abajambo niyuze uragira ngo nako niba ari ASBL niba ari n'abakibozo navuze ukuru bambonye umutwa n'abana bashingira wari umupowa ariko ibyo bigisha ibyo babwira ni nabyo nabo bakuriramo niyo mpamvu urimo kubona ukavuga ngo uyu mwana wavutse mu 2000 ufite imyaka 21 sibyo ideologique yafashe arayikura he arayikura mu babyeyi be nibo source d'information ya mbere arayikura mu byo asoma mu bitabo no kuri izo za interineti zose kuko ni urugero ugiye ugafata nk'ibintu hari abantu hari abanditsi banandika ibitabo kuko binapfobya jenoside hari abitwa ba Judy Liver umaze iminsi wumva hari abitwa ba Bernard Rugan hari Philippe Regency nawe wigeze amateka kera we yanditse kera yigeze guhora afite umurongo muzima iyo usomye ibintu bye bya kera nawe ugasoma iby'ubu ngubu ariko wenda niwe nk'umushakashatsi niwe ukubwira ati la liberté de la recherche mfite uko njye mpitamo ntabwo najya mu bushakashatsi bwe ariko iyo usomye ibyo yanditse vuba ahangaha nibyo yanditse kera nabyo usanga bidahura iyo ufashe abitwa Bandere Gishawa iyo ufashe umunyamakuru mugenzi wanyu ngira ngo yitwa Charles Onana hari ibyo yandika nawe ni umukamerune de nationalité française hari ibyo yandika nawe donc ni ukuvuga ngo ababyeyi abantu ba hafi te proche collaborateurs cyangwa ayo mashyirahamwe nahoze mvuga y'abantu bavuga ko barwanya ubutegetsi bashaka guhindura ibintu mu Rwanda barigiye bashyiraho ideoloji ukayikurikira ukaguma muri iyo none se niba ukabivana ku babyeyi ibindi ukabisoma ibindi ukabyigishwa niba abantu bagendera ku byanditswe nabo bashyare unanabo muri Cameroon bakagenda ko bose uvuze nabiburaya abandi aho ntibyabiterwa n'uko ari cyo cy'uko abari hano babibayemo batabyandika mbo barabyanditse umuntu usoma ushaka information hamaze gusohoka ibitabo byinshi kuri genocide pe hamaze gusohoka ibintu byinshi kuri genocide ariko nanone ntabwo nanavuga ko iyo gap yo kutandika mu banyarwanda ihari hari gap yo kudashyira kuri paper niba nanditse igitabo kivuga ibintu runaka wagombye gushyira nawe ku meza iyindi verisiyo icarenjinga iyo verisiyo nashyizeho donc nuko information zikomeza zigasirikira noneho abantu bagahitamo nk'iyo interview mpaye
ushobora kuzagera igihe runaka umuntu akayishaka online akayibura ariko interview ntabwo ihwanye nuko hari article scientifique izaba yanditse quelque part ku buryo izaguma muri archive umuntu yishatse akajya kuyibona inyandiko ifite ukuntu imara igihe kuruta ariko isi turagenda tujya mu isi iri digital abantu bashobora kubika za image n'amajwi ku buryo ubu iyi system y'ubushakashatsi iri classique yo gushakira mu byanditse gusa ubu ngubu turagenda tujya no muri mwisiri digital yemera no gushaka mikoranabuhanga no gushakira mu byavuzwe cyane cyane ku ngubu mwanje wanje nta biblioteque ngira nawe nkubwira baba ndi birunda mu bitabo bakifotoza jewe iyo nshaka igitabo biblioteque yangira kuri computer ninjira muri njya muri database za kaminuza nkajya muri biblioteque yaho ngashakamo igitabo nkagifungura njyewe wenda ntibanyishyuza kuko nkiri mambo ya faculty ariko hari abandi bishyuzwa hari naho ugira bakakureka amafaranga ukwishyura ugafungura igitabo ukagisoma online cyangwa se mu kimwe ukabona amajwi runaka y'ikintu umuntu yavuze hari za discours politique n'izaba Roosevelt turacyazibona donc ni ukuvuga ngo uburyo bw'ubushakashatsi ni bwinshi buri muntu wese yareba ariko ikigaragara cyo nuko nemera ko umuco wo kwandika cyangwa wo gusoma hano ukiri hasi cyane ndetse wanareba hari n'igihe ujya muri za kaminuza zacu koko ugasanga umwarimu ikintu yanditse n'iteze ya doktora kugira ngo abone iyo diplome ariko nyuma yaho nta kindi kintu yanditse bakagiklasa akagiklasa kuko ni kuri mu kaminuza ugasanga yaranditse ariko bibiza hanze ugasanga na cya gitabo yacyanditse kugira ngo abone diplome ariko ugasanga nyuma yigishije imyaka icumi nta article scientifique nimwe arasohora abo ngabo nabo barahari mu buryo bumwe cyangwa ubundi ujye wandika ariko no nakubwira ngo nanjye naherutse kwandika ibintu byo mu mashuri ntabwo navuga ko nabaye nk'abandi kuko jyewe Paul Lenstand ndi umunyapolitike ntabwo ndi umu nta cyambuza kwandika mbiboneye umwanya njye ndi umunyapolitike ntabwo ndi umushakashatsi si byo Paul Lenstand nta nubwo ndi n'umwarimu nubwo ari cyo cyari igitekerezo cyanjye ariho naganaga igihe nashakaga kwiga amashuri yo ku rwego rwa doktora hanyuma ikibazo rero ndi mo kukubwira aho ngaho rwose byose biragaruka kuri cya kintu cyitwa kumenya guhitamo kumenya guhitamo the right information kumenya guhitamo aho ukura ubu ngubu hari ushobora gufata abanyapolitiki ushobora gufata Gregoire ushobora gufata Gitera Habyarimana Joseph Gitera sibyo aho kwita Gitera mu cyo kibimutera aprosoma ugafata Kayibanda MDR parimehuta ugafata Bivenari Habyarimana Rutemayeze cyangwa ugafata MRND ugafata RPF ugafata za noneho cyangwa se ayo ni amashyaka nayo ndimo kureba noneho warangiza ugafata n'abarida abayoboye ugafata Kayibanda ugafata Habyarimana ugafata His Excellency Paul Kagame abo ngabo ni abantu bayoboye igihugu mvuga mu bwoko muri repubulika ugafata Theodore Sendi ku bwa bumwe wabaye leta y'abatabazi bose ukabafata warangiza ugafata bose no Pasteur Bizimungu yari ari muri linye ideologique ya RPF ubwo bwo ngubwo nabishyizemo kwa kundi nagiye packaginga ibyitwa za repubulika uko zagiye zikurikirana udashyizeho monarishe udashyizeho ubwami ugahitamo ngo my role model cyangwa umuntu nareberaho icyitegererezo cyanjye ni ikihe sibyo ni ikihe hari uzaza ahitemo His Excellency Paul Kagame hari uzaza ahitemo Kayibanda hari uzaza ahitemo Habyarimana na ideoloji ya MRND abo bose barahari kandi izo ideoloji ya Kayibanda ni ya MRND ni ya RPF ntibishobora guturana ntabwo ngo ni yo kucokoco wumva ya buri kanya ni igihe kibazo ni za ideoloji zivugana izigungana naho tuvuge urubyiruko ruzamenya ruhitamo iyi ideoloji niba izo z'abasaza zigungana kandi zitanahura kandi urubyiruko rugomba kuzibamo niba kenshi ndimo kuvuga kuko baracyari bato kandi babona ku mbuga nkoranyambaga babyumva abantu babivuga bazahitamo bate njyewe nahitamo nabahitiramo gufata ideoloji iyoboye igihugu uyu munsi hari RPF nk'ishyaka rimwe mu ibyo nakwita ruling party kuko ni ryo navuga ridomina mu nzego nyinshi z'igihugu z'ubuyobozi bw'igihugu niyo yahoze ifite ingabo za RPA zaje kuza zivamo RDF hajyamo n'abandi huba ku gisirikare cy'igihugu njyewe nabahitiramo leadership ya His Excellency Paul Kagame uyobora u Rwanda uyu munsi kuko kugeza ubu niwe wenyine utarafayiringa ariko abandi bose ideoloji zabo zarangiriye kuri jenoside kubera yuko ideoloji ya Kayibanda niya Habyarimana nta nubwo nanavuga ko zitandukanye cyane nk'uko ibya Kayibanda
byiswe ngo n'ubutegetsi bw'abahutu b'abanyenduga bo mu majyepfo ibyaha bya Imana bikitwa ubutegetsi bw'abakiga sibyo ariko ntabwo bitandukanye cyane niyo mpamvu bose baje bakagwa kuri genocide yo muri 94 icyo bagihuriyeho kuvuga ko igihugu ari cy'abahutu kuvuga ko ari bo benshi rubanda nyamwinshi politiki ya rubanda nyamwinshi igihugu ni cy'abahutu abatutsi bajya bakwiye kujya batoragura utwatakaye hasi bakwiye kubona imyanya ingana n'uko bangana ni bake critère de compétence kavaho ubu abantu barimo nuko umurongo RPF ifite nuko nabonye ari umurongo ushaka icyo bita majorité politique et pas majorité ethnique kuvuga ngo ni mu bibi n'icyo ariko bibari mu buryo bushingiye ku bitekerezo bya politique ku bitekerezo bya umuri igihugu soko ibihugu biteye imbere kenshi ni nuko bibaye wenda ibyo ngibyo ushobora kuvuga ko ngo wenda uri mu senateri uri muri system okay fine n'uburenganzira bwo kubifata gutyo ariko n'uburenganzira nanjye bwo kubwira umwana muto ngo hitamo gutya noneho uko kenshi noneho kumwereka uko hitamo ngira ngo wamwereka ibyiza biri yes aha ubu ntabwo wabwira umuntu ngo nahitemo ubundi umuntu uzi ubwenge umubwiye ngo hitamo gutya arakubwira ngo waye ukamuha impamvu akanaguca renginga nibyo ni nabyo nawe urimo gukora akanaguca renginga none n'iki gihe undi nawe ashobora guhitamo akagenda kigira muri nostalgie ya MRND akayikumbura ubu MRND ubwato ngo byabaye bari butubumbye akavuga ati numva bizagaruka nje nibyo nemera sibyo donc ni kuvuga ngo buri muntu muhe ukuri kwa version nk'eshatu zitandukanye noneho umurekera amahirwe yo guhitamo we gufata icyemezo n'ibimunanira umubwira uti if I can suggest this is good this is bad kuko ntabwo ushobora gufata abantu bayoboye igihugu bakendinga apu bakoze jenoside nk'umuntu urangiza ngo umbwire ngo uwo murongo wabo wa politiki uri buwujyemo ibyo ngibyo ntabwo bishoboka ni yo mpamvu rero umubwira ngo iyi politiki abantu bakora ikwiye kuba ari politiki iri objectif ari politiki ishingiye ku mirongo migari yo kureba ejo hazaza heza h'igihugu kuko niyo mpamvu nakubwiraga ngo abanyapolitiki benshi bayoboye afurika nkunda no kubivuga bakunze kugira politiki yo kwireba bakagira politiki irangirana nabo basandara bagasandarana n'ibyo bitwa ngo bakoze kandi batazagira gute donc kandi nabyo byantabyo nigeze gusoma igitabo cy'umuntu witwa Johan Swinen ni umuntu wabaye ambasaderi muri hano mu Rwanda hagati ya 1993 hari igitabo yigeze kwandika hari ahantu yanditsemo ubwo yagiraga inama igihugu cye muri za note diplomatique biri no mu gitabo cye yarabigaruye avuga ngo si Habyarimana cool iri kurera avec le pays bivuga nahirimana n'igihugu ibyo bintu Johan Swinen yabivuze igihe ibintu byari byagunganye abantu bari mu masezerano ya Arusha Boniface Ngurinzira chef wa delegation bakamwita inkotanyi bagera aho ziko byageze n'ahantu bavuga ngo ni umututsi yandikira yigeze kwandika ibaruwa irahari yigeze kwandikira minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu amusaba kudetermina ubwoko bwe noneho ntibigeze bamusubiza ariko nawe yabikoze abizi ariko byari ukuvuga ngo umuntu ubaye objectif muri politiki barimo kuvuga ko ari mu ruhande rw'inkotanyi kirahirima none se ntiyabaye jenoside ntiwarimo nibyo ambasaderi yabivugaga erega bari abantu bari abadipolomate basesenguraga ibyo babonaga ukuntu niba se Matayo Ngirumpatse avuze ati natanze amabwiriza ko mu mpera z'ukwezi uku n'uku interahamwe zigomba kuba ziri mu gihugu hose kandi zifite n'ibikoresho bihagije icyo bikoresho bihagije byari ibihe byari imihoro byari imipanga byari bya bitenge bambaraga ntabwo ushobora kumbwira ngo zizagiraga imbunda ntabwo ushobora kumbwira ngo indege yaguye hano ngo birasobanura ko abatutsi bose bagomba gupfa kuko ntabwo umututsi wese afite icyo yarahuriyeho no kugwa kw'indege donc ni nayo mpamvu nkubwira ngo ibyo ni ibintu ideoloji ni ikintu umuntu ahembera iyi jenoside yabaye muri 94 ni ideoloji jenosideri bakomeje kugaburira kuyizana ukayigeza muri 94 ndaguha urugero muri 75 muri 75 u Rwanda rwasinye rwanze kuratifiya iriya konvensiyo kuri jenoside iriya konvensiyo muri 48 rwanze kuyiratifiya ahubwo rurasinya gusa kuko buriya mu mategeko mpuzamahanga harimo signature n'ibyo bita ratification
ratification ni ugushyira amategeko traité mpuzamahanga mu mategeko y'igihugu hagati. Donc nous pouvons nous faire la réception du droit international en droit interne. Bien sûr, il y a ratification. Nous avons signé, nous pouvons dire I have an intention. Donc je signe, mais je ne m'engage à rien. Nous avons dit que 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 nous avons bita ngo za MOU cyangwa gentlemen agreement uretse ko ni ukuvuga gusinya ntabwo bwabyo kuko ntabwo tretubaye ntabwo gusinya ntangajoma biguha ntangajoma mpuzamahanga biguha ariko kuratifia uzana iyo traité ukayishyira mu mategeko y'igihugu ibyo bintu rero leta yo kuhabyara imana yanze kubikora nabyo byo umva abantu bo mu Bufaransa iyo u Rwanda rusaba ko waburanishwa cyangwa rubashaka niyo baburana bavuga ko ibyakozwe mu Rwanda byabaye bititwa icyaha mu mategeko y'u Rwanda kuko buriya icyo bita icyaha mu gisobanuro cy'amategeko kuko icyo gihe nta tegeko ya genocide ryari yes mu mategeko icyo bavuga hari principe yo bita nuri mu crime non la pena sine lege ni principe de la legalité des infractions et des peines ni hame rivuga rigena uburyo ibyaha n'ibihano biba bibiri bavuga ibyo bita action ou omission action no kuvuga ngo le fait de faire ce que la loi interdit de faire, nous gukora icyitegeko ribuza gukora, omission, le fait de ne pas faire ce que la loi commande de faire, kudakora icyitegeko riteganya gukora, ibyo bintu kimwe byombi cyangwa kimwe muri byo bikaba ari ibintu biteza akaduruvayo muri rubanda kandi itegeko rikaba ryarabiteganyirije igihano. Icyo nicyo gisobanuro cy'icyaha. Ibyo rero ugiye kubireba kubijyanye na genocide ukareba muri pinokode yacu yari hari icyo gihe ntaho wayibonaga nta na traité wabonaga yabaye ratifiye kandi n'ubundi u Rwanda rwaragiye rukora reserve ibyo bita reservation clause kuri obje ya convention obje ya convention byarugwana no gukumira no kuvuga ngo nta kintu byari bimaze kuko byari biri mu ngingo ya 9 iyo rero yiri ya traité yiri ya convention muri 48 donc ni ukuvuga ngo rwagiye rwigengesera rurasinya rwagiye kuratifia rukifata n'iki ni ukuvuga ngo ibyo bintu byo kuzakora genocide bisa naho byari biri mu murongo n'ubundi wa politique yari hari kuko ivangura ryari hari ryari rikiriya kuko nubwo nkubwira ko muri Repubulika ya kabiri haje ikibazo cy'ivangura rishingiye ku turere ibyo bitaga iby'abakiga n'abanyenduga byagaragaraga mu mirimo ya leta no mu mashuri ariko na cya kibazo cyiswe cy'abahutu n'abatutsi ntabwo cyari cyarakemutse kuko urabibona mu madiskuru ya Kayibanda aho bamubaza abatutsi bicwaga kuva za 69 na mbere yuko ava ku butegetsi gatoya cyo giye Kayibanda avuga ngo uko byari uburyo bwo kugabanya amabandi mu gihugu so donc urumva diskuru za Kayibanda zirari zirihonura ko ushaka kuzishatse umuntu yazikwereka so ukareba rero uko byazamutse ukagera mu binyamakuru by'abakangura bangeze za RTRM n'ibiki byose ntabwo biranye hari ibintu byavuye mu ijuru ngo bize byikubita aho ngaho ni ideoloji yamaze imyaka 30 ideoloji rero ni ikintu cyigishwa kikaba vehicule ni ikintu kiba endoctriné rero niyo mpamvu urimo kubona kuko hari abana bafite ingengabitekerezo kandi ari batoya hanyuma tuvuge abapfobya genocide ubu ngubu ubona bagamije iki bo bakubwira ubutegetsi ni uguhakana gusa ni ukuzakora indi ni iki bo icya mbere hari ibintu bo nibo bazi icyo bagamije okay ari se sembuzi bakireba bo nibo bazi icyo bagamije ariko icya mbere cyo bavuga ko barimo gukora politique imwe nakubaza ni politique harabavuga ko bashaka gukuraho leta bagashyiraho yindi hari n'abarakare bamwe bataha umwanya wo gukanda cyangwa guhora sibyo cyakwigwiza cyangwa kwigwiza ngo ni ubusesenguzi bwanjye kuko hari n'umuntu uvuga ati tumaze gufata igihugu nagombaga kwigwizaho umutungo w'igihugu ngira ngo wigeze wumva ko hari abari bafite za hegitari zirenga 800 mu Mutara ngira ngo umukuru w'igihugu wigeze kuyabaka yarazisaranganye n'abaturage ugaza ngo umuntu umwe afite hegitari 800 ngo ni general ibyo ngibyo nabyo birashoboka abo bantu ndumva ngo hari abafite umururumba habari bafite umururumba wo gushaka kwikubira ibyiza by'igihugu nyuma yo kuvuga ngo twafashe igihugu noneho harimo n'abandi babarakari batabonye nakubwiye batabonye ibyo beexpectingaga RPF imaze gutsinda noneho hari n'abandi barakari batakaje ubutegetsi abo ngabo barimo bakoze genocide sibyo noneho duko impamvu zabo zishobora kuba nyinshi noneho cya kabiri hari n'abanga Kagame hari n'abamwanga hari n'abakubwira ngo bafite umujinya hari no kumbwira ko bangara PF sibyo
Donc izo zose ni impamvu wabona mu gusesenguzi ariko buri wese mu mutima wafitize. Sibyo? Nuko ubwo rero icyo kigare cy'ibintu by'akaduruva yo ngibyo nicyo nge nanze kugenderana. Nge wo nitamo ko nahisemo kandi j'en suis fier. I'm proud of my choice. So voilà ndumva ari byo nakubwira ibisigaye ngira ngo ikiganiro cyawe cyabaye kirekire singiye gukorotira ikiganiro cyawe n'ubwo tubatwara gikomeza nta kibazo ariko nge numva ibyo nashaka kuvuga gikomeza igisubizo cyawe ndumva nta kiguhaye ushatse wazana indi ikindi ariko ndumva aho nasubizaga ikibazo kivuga ngo ubona bagamije iki hanyuma hari ikindi kintu hano nibaza kuba urabaye hanze ni n'amahirwe mfite kuba uramfasha kubyumva no kuba uri hano n'andi mahirwe kumfasha nabyo kubyumva hariya aho cyane cyane mu Burayi muri Amerika Canada hariyo aba twita abanyapolitike nabo barabyita bavuga ko aribo usanga bafite ingengabitekerezo wenda iganisha gukuraho ubutegetsi cyangwa se gufata ubutegetsi mu nzira imwe cyangwa se mu yindi ariko no mu mashyamba cyane cyane yo muri Congo hariyo imitwe yitwaje intwaro nayo irimo ibyiciro bitandukanye harimo abavuye hano ari abasirikare bajyayo basho kwatana huje ibitekerezo nabo bari mu Burayi yego abanyapolitike hakaba indi mitwe yitwaje intwaro ikomoka kubagiye bahunga igihugu nyuma yuko FPL gifashe nabo bari yo basho kubona badahuje ibitekerezo nabo bari i Burayi ndetse badahuje ibitekerezo n'abagenzi bari mu mashyamba yego ubona ari abanyapolitike ari imitwe yitwaje intwaro ubona ari bandi bafite imbaraga zo kuba bagira icyo bahindura ku gihugu nta numwe bose nakavuyo bose nakaduruvayo kuko bose icyo nakubwiye nakubwiye ngo bose bakora ibyo bita za alliance contre nature des alliances contre nature ibyo nita kuvanga bitavanga nta na kimwe kubera yuko ese ntabwo bigeze kumva twageramo ngo yiyunze na FDL ntabwo se cyo FDL yacitsemo ibipande hakajyamo kimwe kikaba icyo witwa niba ari witwa Wilson irategeye kuri aha ngaha hari n'ikindi cyasegaye cy'abaradikale hari ikindi kiyobowe n'abitwa babyiringiro icyo ntacyo wumvise nta kindi uzi cyahoze cyitwa Rudu Runana cyahoze cyoborwa n'umuprofesori wigishaga muri Massachusetts ngira ngo arashobora kuba kinahari Dr. Jean Marie Ntuza Jean Marie Vianney Higiro sibyo yigeze kuyobora Urenforo hano yari umuntu muri MDR nta kindi se kintu cyitwa nta kindi aba bafatiwemo ngo cyitwa P5 kirimo ibyo icyo cyari ihuriro ririmo RNC ririmo za FDU ririmo ibyitwa ngo bya baba ndiwe kwa ntaganda ngo amahoro people's congress ni irindi nakandi gashaka kandi kantu akandi karwe ko umuntu witwa Gasana Garikane uba Toronto niwe najyaga mbona kayobora hari ibindi byitwaga ngo hari ikindi cyitwaga ngo PDP imanzi cyatangiwe na Deo Mushahidi ibyo bintu donc hari ibintu birahungaho muri icyo kigare cyitwa P5 noneho hariho na FDN hariho na RNC ivuguruye buriya ntuza RNC irahari ivuguruye buriya hari RNC iyo barwa na Rudasingwa nayo irahari arimo we witwa Jonathan Musonera no witwa Joseph Ngarambe noneho hariho n'ikindi hariho na kandi no kukasohotse muri FDU kitwa kuwitwa Eugene Ndahayo nako kitwa inkubiri inkubiri karahari nako kitwa inkubiri mundo bena yumazina kirare Eugene Ndahayo kitwa inkubiri none nawe yigeze kuba direkabo hano muri ofisi ya prime minister none ugafata ibyo bintu byose iyo mitwe P5 urabona iki cyafatiwe mu mitwe ngo niba ari mudasero niba ari yego mudasero twagira mu ngo agiye kuri FDL ati turafata umuheto ejo bundi yunze na Rusesa bagina abaye umuvugizi wa MLC ifite branche arme yitwa FRN iyi ngiyi irimo kuburana yego sibyo hari ikindi kirimo abavugizi ba bombi barafashe ari cyo cya P5 kirimo abitwa ngo niba ari ba mudasero niba ari ba bavuga ngo ari cyo cya P5 donc mwukagira imana urumva aka gatugo wagahoza gute ni ibintu by'akaduruvayo bitagira umurongo uwo ari wo wose waba ligne ideologique yaba impamvu ya politike iyo ari yo yose aba bagiye mu mashyamba ya Congo bazaraswa bashire abanze gushira abatahe bizane bayamanike bizane cyangwa bahitemo kugwa mu mashyamba nka mudacumura abahisemo gusazira i Burayi na za disikuru zabo naho hari imvi bazashyingurwayo kera umuntu yajyaga kugutuka akakubwira ngo urakagwa ishyanga hari nabo
najyaga numva Cyprien Rugamba avuga ngo jumenye gusaza utanduranyisha cyane aririmba ijya igaruka cyane yes hari abantu rebuka bona barimo gusaza abanduranya sibyo ugasanga umuntu w'umusaza ashakuje nk'imyaka 20 kuburyo udashobora kubona gushaka na CV ye ushobora gufata umuntu wize ufite imyaka 70 ariko washaka CV y'imyaka 10 ntuyibone ariko hari abasaza tuzi wenda basakuje hanze byaje gutanga umusaruro ku bana babo urugero Tshisekedi n'uko induru yavugije aha umwana we ntari kuyoboroka igihugu kiri kiri sasa rero reka nkubwire nkunda kuvuga ngo mahirwe y'inyamanza siyo izindi nyoni buriya hari abantu bakunda gukora politika yo kwigana nakubwiye ko politika atari ukwigana politika no kuba ufite impamvu urumva ndakubwiye ko hari abantu b'ubu bari mu bintu ngo byo kwigana RPF ngo kwigana uko RPF yabigenje gafata igihe yabikoze uko yabikoze reka nkubwire anje mutabaruka ntubona iyi telefone yawe sibyo ubu njewe ntabwo ndi umuhanga mu bintu bya ICT ariko biroroshye kubona huri iyi telefone ujya gukuka yewe kuri sinyale zari sibyo iyo rero umuntu agiye akavuga ngo ari hano hakurya mu ishyamba hirya ya Goma kandi ari muri Komore cyangwa akavuga ngo ari muri Nyungwe n'Inyungwe agasanga aravuga Nyungwe nagize ngo ni Nyungwe muri Komore sibyo cyerite niba no muri Komore y'abanyungwe urumva iyo uvuze wewe ibishyu ishyire urishyire inzego z'umutekano zirahita zibona aho uko uri de plus ubu ngubu z'indege zigenda mu kirere ubusigaye utrackinga online ukabona indege runaka iri ya urabibona cyane sibyo icyo gihe rero utari umuntu ubwe ugiye kuri telefone ukabona ko message ari kwandikira iturutse kicukiro iturutse cyane iyo tekinoloji rero yose iyo tekinoloji ibyo ubwo buryo bw'ikoranabuhanga izi telefone ziradufasha ariko ziranatuneka sibyo ziranatuneka ama application yose ari muri zo ntabwo tuyazi ntituzi n'icyo avuga noneho rero wowe ukavuga ngo urashaka kurwana urugamba umuntu yarwanaga igihe yihishaga ntiyagire umenya aho yihisha wowe ushyira ku telefone baragutukura sibyo nize abanyamerika bamenya aho Osama Ben Laden ari gute telefone nize mu macumura abantu bamenya aho ari gute donc reka mubwire abantu bakwiye kuva mu ntambara z'ubucucu ziri classique zitakijyanye naho isi igeze sibyo none se ubwo ntabwo ushobora gukora politiki na general Kabarebe yigeze kubivuga avuga ati ntabwo urugamba ntabwo ari ukwigana hanyuma ikindi cya kabiri ese bariya abantu uko babona uko banyanyagiye gutyo haba ari mu ishyamba haba ari nabo bari iburayi sibyo none se twagira umuntu wenyitaga umugambanyi kubera iki kandi dukorana nuko mwakoze ibintu bimwe ugahindukira ukizera mu myanya y'ubuyobozi umuntu ajyanye amabanga y'ishyaka wabasize ayahe amabanga se buriya afite amabanga yayo donc ngiye icyo nshaka kukubwira rero ndakubwira yuko abantu bwabo batumvikana kandi batanizerana bo uwitwa Gasana Anastase wari minisitiri wa foreign affairs yabaye na ambasaderi w'u Rwanda muri UN yego Gasana Anastase nawe afite irindi shyaka yigeze gushyiraho ingabo zitwa urukatsa ye yigeze gushyiraho ingabo zitwa urukatsa izo nazo ntituzi aho zikorera sibyo kwari igihe zari zo mu bitabo ahaha donc nawe wabyemeye ko ari izo mu bitabo izo se nizo zizahindura ibintu mu Rwanda izindi zirasahariya hirya zirwa zirumva reka nkubwire uretse kwica abaturage no kuzagwa ruhabo nazo bakazisakuma zigashira ntacyo zizageraho ubu se ntacyakorwa ngo abo bantu twumve iyo zaburaye zahe hose mu mashyamba nahe batahe batarashwe kandi bafite umusanzu njye ko natashye ninde wababujije gutaha keretse niba hari ibyaha batinya byatuma baza hano bakabaha urudingo accountable uko njye ko natashye bo ninde wabujije gutaha nabo ntibaza njye nkunda kuvuga ngo u Rwanda rurafunguye ariko ntirurangaye ibi nabivuze kenshi bifite meaning yabyo u Rwanda rurafunguye ariko ntirurangaye nibaze njyewe naje mu Rwanda rufunguye ariko rutarangaye nabo ntibaze niba bafite impamvu za politiki zabo baravandika bazivandike hano cyangwa bashinga amashyaka ashingiye ku mategeko y'igihugu bemere gukurikiza amategeko y'igihugu bakora izo za opposition zabo bakore politike ariko bakore in opposition responsable yo mu gihugu itica abanyarwanda ariko kwicara uguhagarara i Bruxelles cyangwa Washington ukabwira abaturage ngo nibajye mu muhanda cyangwa ukavuga ngo mwese nimujye mu mashyamba uzambwire n'i Bruxelles abagenda uri ahangaha ntacyo nshaka kuvuga kuri kesi yo gukore mu rukiko ariko bivuga ko atizanye ko yashimuzwa ibyo ntabwo bindeba hanyuma noneho uyu nguyu uzamubaze niba hari umwana uba muri FDLR
nubwo yari umuyobozi ye bakavuga bati uzaba aba chef d'état major mu bantu bajya kurasa nta burimo nta burimo uzaba zitwagira mu ngo afite abana baba urumva abasoti bari inkumi uzamubaza niba ari no muri muri FDR uzabaze niba hari umuhungu wa Kayumba uri muri P5 wari uri kumwe na Mudasiru uzagenda umubaze niba hari umuhungu we bari kumwe babasora y'abandi cyane bashora y'abandi kandi bakoresheje akarimi bo bakicara hariya bagakora ibintu bakabyuha hano bagakora ibintu bimeze nk'ibimina noneho bakabeshya babandi bose bamaze kuba desespere ngo nimuduhe amafaranga dukureho Kagame n'abantu bajyaho bakishingira ikimina bakisakumira amafaranga udufaranga muri abo bose bashakisha kuko hariya umuntu ikintu cy'ambere akora akora abashaka n'imibereho ni nabyo nigeze kuvuga ko politike n'umuntu uyikora ikora full time bari abantu bakora politike z'ibigoroba politike zo muri kanivu umuntu aragenda akava avuye ku kazi kanigeze ko nizabaza politike y'inda aho yaba ariyo noneho iyo umuntu oya iyo umuntu yaba naniwe ahubwo ni nabo bayifite inda umuntu yaba naniwe akavuga atereka ndebe ibyiriwe ku mbuga nkoranyambaga agahita yandika akantu kagatangaza ati Kagame tugomba kumukuraho noneho yavuga ati Kagame tugomba kumukuraho akavuga ati abantu bashaka gutera inkunga iki gikorwa turimo cyo kwibohora sibyo kontinuye mushyira amafaranga ushobora kwishyura ku buryo umuntu ya papa papa maze bakamena nk'abagura amasuka mu gihe cy'ihinga noneho wa muntu nyiri kimina amafaranga akayirira akajya kubwira ko agura amasasu yohereza muri Kongo akakubwira ko Nyungwe yafashwe ari muri Komore ibyo bintu byose byo kwicisha abantu no kubeshya injiji iyo niyo politique iyo politique rero ntabwo nta kintu yageza ku bantu ntacyo yageza kubayikora ntacyo yageza ku gihugu ntacyo yagi nta nicyo yageza kubarimo gushukwa kuko ni ibintu bimeze nko kuvuga ngo nibyo nisenguriza ngo usengerere iyo umuntu akubwira ngo mpa amafaranga ngo nje kugukuriraho ubutegetsi bukubangamiye aha urumva eh ubu ngubu njewe bijya bingura ukuntu wafata akayumbuka muhuza na FDR hanyuma iyo politiki igashoboka ugafata twagira mungu ukamuhuza na ideoloji ya mudacumura cyangwa iya gasito byiringiro urabyumva kandi badahuje n'ubuyobozi ntabwo bishoboka ntabwo bishoboka ntabwo ushobora kuvanga ibintu bidahuzwa ntushobora hari abantu batagira ikintu bahuzeje na kimwe sur le plan ideologique sur le plan kuko ikintu cya mbere byose bipfira muri ideoloji nakubwiye ngo sosion des alliances contre nature hari abantu batangiye kukubaza bamwe na bamwe ndashungura abatimbariza Evode uramwumva ni igitekerezo cye mbareza Evode ibyo yavuga kuri BBC byari ibitekerezo bye bwite cyangwa byari inyungu za politiki yararimo icyo gihe biradufasha gusobanukirwa neza ibyo bari abari hanze nabo bavuga noneho aduhe n'ubutumwa uko twarabanye ibitekerezo byabo kuko ubu intambara dukwiye kurwana ni uguhaguruka tukarwanya abafite ibitekerezo nk'ibyo by'ingengabitekerezo ya jenoside kimwe igisubizo namuha namubwira ngo yego na oya icyarimo why yego ibijyanye n'ubumenyi bw'amategeko sibyo ibijyanye n'ubumenyi bw'amategeko navuga ngo ni ibyanjye kuko ntabwo umuntu niba hari n'umuntu w'umurakare twaganiriye cyangwa niba hari umuntu urwanya leta mu buryo bumwe cyangwa ubundi muri babandi bavuze ntabwo ari wowe wambwiraga ngo bivuge gutyo ni njyewe washoboraga kumenya style yanjye nkoresha muri diskuru yanjye ishobora kumvikana no gukonvinka benshi sibyo donc ni ukuvuga ngo les deux ni yego na oya icyarimo hanyuma inama abahaye kurwanya ibyo bitekerezo bo inama nayitanze ariko muri iki kiganiro keretse niba abantu batumva inama nayitanze inama ni ukumenya dabori icyo ushaka ukamenya no guhitamo neza kandi at the right time ni ukumenya ngo ni ryari kumenya ese ndashaka iki kugira ngo ugere ku cyo ushaka urahitamo ndahitamo gute kandi ryari ibyo ugomba kumenya bikorera kuko buriya hari n'abantu bagiye bahitamo nabi sibyo ni urugero ushobora kujya mu ntambara yo guhindura ibintu igihe kitaragera ukayigwamo kandi bikaba ukazaba useless mu mateka hari ibyo bita signe avant-coureur cyangwa signe d'etat buriya ibintu byose buri muntu wese kumenya ngo igihe ni iki cyangwa se icyo gihe sibyo noneho ushobora no kugira indiscours prématuré discours ifite akamaro ariko ukayivuga mu gihe kitari cyo ariko hari igihe abantu bo bakubwira ngo no politiki ntabwo ari ukwiyahura ntabwo ari politiki ni neza wabwiye abantu ko politiki ari ukwiyahura politiki ntabwo ari ukwiyahura politiki ni ukumenya icyo ushaka politiki ni ukumenya guhitamo politiki ni ukumenya ngo ndahitamo ryari sibyo kandi ukaba konseka ukasuma icyo uhisemo iyo uhisemo ugahitamo ikintu ushobora no kugwamo that's it ayo niyo mateka yawe undi anaragira ati end of the story ati ikiganiro ni cyiza pe baza Evode nawe ni ibitekerezo bye utese ukurikiza ibyo wajya kuvuga ukiri hanze y'igihugu
byari bigiye ugira nze igihugu none ubu ukaba uri kuvuga ibindi bitandukanye nk'iby'icyo gihe kandi ukabona uvuga ko ari amahitamo yawe none ibyo ukora uri mu nyungu zawe ku giti cyawe uri kubikora nk'akazi icyo kibazo afite ariko uwo muntu ngengira ngo nawe ari confused nta nubwo arimo kumva ibyo navuze ikibazo umufashe kutaba confused kuko icyambere nakubwiye ngo Evode uwo mukunze kwita Evode wa BBC na Evode wo muri Sena niho ngeze ubu ni Evode umwe wahindutse sur le plan idéologique wamenye guhitamo ahitamo neza kandi amenye n'igihe cyo guhitamo sibyo hanyuma ibyo kuvuga ngo ibyo ndimo gukora ndimo kubikora nk'akazi umunyapolitike afite twebwe ngiyewe ndi mandataire politique no kuvuga iki mandataire politique ntabwo abafite manda ye kugitiki mandataire politique bivuga ko afite manda y'abaturage uyu munsi icyo kibazo uyu munsi akimbajije ndi muri sena sibyo no kuvuga ko ibyo nkora ntabwo ni nshyira mu murongo donc ndi mu murongo wa politique ya systeme mu murongo wa politique ya leta kuko nta munyapolitike uri private uba kuko ntabwo senateri ari avoka senateri ntabwo ari avoka privé ufite cabinet ye senateri ntabwo ari umucuruzi nibyo nakubwiye ngo afite manda politique c'est-à-dire ko manda ye ni manda y'abaturage nicyo bisobanuye donc nukuvuga ko rero hagati aho ngaho ndatekereza ko umuntu akwiye kuba yumva neza kuba umuntu kuko ntabwo senare private company nubwo ntari umuyobozi wayo ni institution ya leta ifite manda y'abaturage sibyo ngere nshyira mu bikorwa manda y'abaturage kandi iri muri programme ya political system iri mu gihugu ngingira ngo wenda ubushobozi bwe bwo kubyumva bushobora kuba kumubana butoya ariko ni ikibazo nk'uko nabikubwiye cyo guhitamo kandi ukirengera ingaruka uko aba konseka y'ibyo uhisemo kandi birinjira muri wa murongo wo kuba accountable ku byo ukora undi yanaragira ati mwakoze kudutumiriza Evode uzi gusobanura neza ikiganiro cyane ndagikurikiye kandi ubutumwa ni bwiza ku bashaka kubaka igihugu thank you TV1 for organizing these talk shows niko abivuga undi akavuga ati wambariza senateur uko yasesengura urubanza rwa Rusesabagina mbo icya mbere nk'uko nigeze kubikomozaho urubanza rwa Rusesabagina no urubanza ruri mu rukiko nirinda kugira gufata position ku bibazo byashyikirijwe ubutabera kumugize no kubivugaho nshobora kugira ikintu mvuga bakavuga ko ari influence kikagira ko ndimo gushyira igitutu ku butabera sibyo nahitamo kwifata ku bijyanye n'urubanza rwa Rusesabagina kuko wenda keretse rwararangiye noneho umuntu icyo gihe tukaba turimo gusesengura judgment tukaba turimo gusesengura icyemezo cy'urukiko icyo gihe twaba turimo kudiskuta jurisprudence ariko ku bijyanye n'urubanza ubu ruri mu bubasha bw'urukiko icyo nigeze kuruvugaho ni ikijyanye n'ububasha bw'urukiko kuko yo yari yarangije kukiprononsaho nereka abantu nereka repubulike icyo amategeko yerekeranye n'ububasha bw'inkiko ateganya ko kugira ubwenegihugu bw'amahanga bitambura ubutabera bw'u Rwanda ububasha cyane cyane iyo umuntu akurikiranye ku byaha ndengamupaka kandi byakorewe ku butaka bw'u Rwanda so donc ari byo bita competence territoriale ububasha bw'urukiko bw'aho icyaha cyabereye buza imbere y'ibindi byose buriya bifite ukuntu bifite hierarchy hari aho igihugu hari aho icyaha cyakorewe ibyo bya nationalite nabyo bizamo hakaza aho uregwa yafatiwe you see so ibyo bintu byose ni hierarchy nibyo bita critère zishingirwaho pour déterminer compétence y'urukiko harimo n'ibindi bizamo ibijyanye na residence y'aho uregwa atuye uko bareba aho uregwa atuye domicile residence so hari za critère ariko nyamukuru ya yindi banza niriya yitwa ububasha bw'urukiko bwaho icyaha cyabereye icyaha rero byabereye ku butaka bw'u Rwanda kandi byibasira inyungu z'u Rwanda ari victime n'abanyarwanda ntabwo bareba na nationalité d'auteur gusa bareba na nationalité du victime nabyo barabireba nigeze kubivuga ari umuntu umbwiye nkubaze bo reka nkubaze uri nk'umunyamategeko n'ubundi kuba ba ambassadeur wa Leta Zunze Amerika ngo n'ububirigi bagaragara mu rubanza hariya nabyo yabiri gushyira igitutu ku mucamanza
Bon, ntabwo ariko mbyibaza icya mbere nuko twakiriye twabonye inzandiko resolution imwe twaranayishubije hari resolution yaje ya Sena yavuye muri Union Européenne yego twanayikozeho reaction nk'inteko ishinga amategeko y'u Rwanda nayo yavuga ko Rusesa bagina gomba gufungurwa sans condition donc nabyo twabonaga ari agasuzuguro no kwivanga mu butabera bw'ikindi gihugu hanyuma noneho kuba rero ubundi bavuga ko audience ziri public nuko ngo kuba ambassadeur yaza mu rubanza nta kibazo nge mbibonamo kuki se ambassadeur yaje mu rubanza mukabibonamo ikibazo ariko wowe mutabaruka warujyamo bakabibonamo ikibazo nuko bera ko ambassadeur se kandi noneho n'ikindi cyakabiri Rusesa abagina n'umubirigi kuba ambassadeur uhagarariye igihugu cye mu Rwanda yakurikira urubanza rw'umuturage yakubiza urubanza rw'umuturage we kuko ni Rusesa abagina afite ubwenegihugu bubiri nta n'ubimuburanyaho ni umubirigi akaba n'umunyarwanda kuba rero ambassadeur w'umubirigi yaza mu Rwanda numva ari uburenganzira kuko urukiko rurafunguye ruri public hanyuma kuvuga ngo ni uburyo bwo gukira igitutu ku rukiko nibaza ko ibyo byaba ari speculation ni speculation kuko niriya resolution ya y'inteko ishinga amategeko y'i Burayi umudepite wayitangije nawe ni umudepite w'umubirigi ariko byari mu nyungu z'umubirigi byari mu yavugiraga umuturage wabo ni kimwe nuko nange uyu munsi ndi umusenateri numvise ko ari umunyarwanda wacu wafatiwe Kampala cyangwa wafatiwe mu kindi gihugu nange nshobora kuba namuvugira tukavuga tuti leta nikurikirane ikora ibishoboka byose kugira ngo turebe umunyarwanda ufungiwe ahantu mu buryo budakurikije amategeko cyangwa se mu buryo bumwe cyangwa ubundi ni ukuvuga ngo gukoresha uburenganzira bwawe butandukanye no kubuvuga ukuri so ntabwo rero kuba ambassadeur wa Amerika cyangwa ububiri ari mu rukiko kuvuga ngo n'influence ku mucamanza mbona byaba ari speculation ni uburenganzira bwo kuko urukiko ruri public hari ikintu umuntu ambwiye avuga ati Maître Vaude yaratashye ajya no mu kazi mu mirimo ifite igihugu akamaro ariko hari n'abandi wenda bashobora kuba bataha bakajyanwa mu nkiko umuntu avuga ati ese muri rwa rwego rwo guca intege abantu bafite ingengabitekerezo ya jenoside bari hanze nta kuntu abo bantu bataha bajya banyuzwa ahubwo mu itorero kurusha uko bajyanwa mu nkiko hanyuma bakarekurwa bakareba ibindi bakora byaba gushora imari cyangwa se gushyirwa mu buyobozi ariko bigaca intege abo bantu barwanya igihugu bafite ingengabitekerezo ya jenoside bashobora gukuza bakabana ibyo mu rubyiruko ibyo wazabibaza ababishinzwe ntabwo ari dokete yanjye wazabibaza ababishinzwe hanyuma noneho hariho n'ikindi wenda icyo nabivugaho hari abantu bafite ibyaha bashobora kuza bakabibazwa hari abantu bafite ibitekerezo runaka bita ibya politiki ariko nakubwiye ngo habaho ntabwo ari bya bindi impunzi zisaba ubuhunzi mu kivunge ibyo bita prima facie hari case by case hari kayo umuntu runaka hari n'abavuye mu mashyamba ya Kongo baraza basubizwa mu buzima busanzwe bagira na za responsabilité no mu ngabo z'igihugu so ku buryo rero nibaza ko icyo kintu kukimbaza ntabwo kiri mu bubasha bwanjye ariko umusesenguzi oya nta muntu witwa umusesenguzi ari muri leta ngiye ndi umusenateri rega ndi umusenateri driving a public policy ntabwo ushobora kubwira ngo Evode aracyafite ikintu gishobora kuvuga ku giti cye kitari mu murongo wa guverinoma cyangwa mbona simvuga guverinoma ndavuga leta kuko nakubwiye ko icyo abantu mukunze kwita guverinoma mukagikomfunda na kabineti cyangwa inama y'abaminisitiri gitandukanye n'ibyo twita leta muri rusange kuko ubu ngubu ndi mu butegetsi nshinga amategeko so ni ukuvuga ngo rero iyo utangiye kuvuga ngo nk'umusesenguzi buriya ushaka abantu basesengura bakubwira ibintu uko babibona gusa ariko bitari connected na politiki y'igihugu uzajye gushaka abarimu ba kaminuza ushaka abavoka abo ngabo ni abantu bigenga banikorera bashobora no kuvuga ibyo bishakiye bijyanye bishobora no kuba bihushanye n'umurongo uyobora igihugu njyewe rero mba mu murongo dans les limites ndi mu mbago za politiki iyoboye igihugu ibyo rwose nta n'uwo mbihisha ku buryo kandi niba ari politiki nshima niba nyemera niba nyisangamo n'uwo nguwo n'uwo murongo ndimo hari nk'abantu bajya bicara ukumva umuntu arakubwira ngo arwanya ubutegetsi kandi aburimo warwanya leta urimo guteza
Abu mazimi nzi wumvi bi ndivyo kwa ba wumvi se statement presida uhuru kenyata hiro kugukora avuga vice presida we William Ruto so harumu nu wicha lakaku ra opposition wakura opposition muri guverinoma yirimo njewe kugira nkora opposition muri guverinoma yirimo na dasubana nkayivamo ariko ntabwo nshobora kuvuga ngo njewe ntabwo nemeranya na gahunda za leta kandi leta yirimo ntabwo bishoboka ahubwo yirimo ukora ibishoboka byose ugatanga ibitekerezo ugashaka majorite yatuma igitekerezo cyawe gishobora kumvikana kikaba aricyo kidomina ibindi nuko nuko bakora politike mukanya wigeze kumbwira ku banyapolitike bari hanze benshi bari mu mashyaka n'udushyaka ubyita ibimina hari uri mu Rwanda hano wabaye hanze ajya n'uruhare mu gushinga ishyaka hanze ubu ari mu Rwanda yaranafunzwe arangiza ibihano ashinga irindi rya Darfa umurinzi yitwa Ingabire Victoire Muhoza mubonute bo Ingabire ntabwo giye tuziranye rimwe yigeze ku harubwo nagiye gutanga ikiganiro muri prison turaramukanya so Ingabire ntabwo tuziranye ibyo avuga mbikurikira nkuko namwe mubikurikira ariko bo Ingabire n'umuntu ukora politike kuko buriya muri politike nakubwiye ngo ari politike ijyana naho isi igeze naho igihugu kigeze naho ibihe bigeze sibyo politike ntabwo irimo ikintu cyitwa realisme ntabwo ari realistic ntabwo ari realist ibintu avuga ni ibintu ni theory ariko pratiko midashoboka so jewe rero ndi umuntu iteka uri pragmatic njewe njya mu bintu bishoboka iyo mpamvu uri umuntu yazanaga umushinga nawushyiraga ku meza nkamubwira nti nsobanura uburyo uyu mushinga ushoboka ufite iki dore uko politike kugira ngo ugere kuri icyo ushaka dore umuhanda tuzanyuramo karibiro urayifite utahatwanyure uyu muhanda ko nta kaburimbo irimo mbona ari ibinogo ufite tutere ngo ndimo ndakubwira ngo ndi mu bintu bijyanye na nibyo ndimo kukubwira bijyana no kujya muri donc jewe ndi realiste kandi ndi pragmatique sinzi pragmatisme we nuko nayisobanura mu kinyarwanda ariko ibintu byanjye nta confusion ibamo ni yes or not ni ikintu kirashoboka cyangwa ntigishoboka so icya mbere rero nkuko nabivuga wenda hari inzego zizabireba mu buryo bumwe cyangwa ubundi ariko nakubwira ngo uyu mbwiti yavuye mu ishyaka ashinga irindi icyo nzi cyo nuko nkurikije amategeko uko yubatse ubungu uko yubatse ubungu Ingabire ntashobora kuyobora ishyaka rya politiki okay kuko yabaye attention kuko ujya atariyobora no Ingabire keretse akorewe ibyo bita rehabilitation ihanagura abusembwa kuko mu buryo bw'amategeko birashoboka uzarebe muri procedure penale birimo harimo igihe runaka umara ni imyaka itanu ngira ngo nyuma y'igihano wahawe abantu uko witwara uko muri sosiyete n'iki icyo gihe ushobora gusaba rehabilitation winyujije mu rukiko rwari rwaraguhaye igihano ariko birumva ni judiciary ibimanaging ariko icyo nashaka kukubwira nuko ubundi mu mategeko ahari uzafate itegeko hari itegeko ryo mu 2013 ejo bundi twararivuguruye mu 2015 rivuga ibisabwa kugira ngo umuntu ashinge umutwe wa politiki kugira ngo umuntu yitwe umunyapolitiki kugira ngo umuntu ajye muri management cyangwa se ajye muri ajye mu buyobozi bw'ishyaka sibyo buri umuntu wakatiwe n'inkiko igifungo kirenga amezi atandatu ashobora kuba memba w'ishyaka nta kimubuza kuba memba ariko ntabwo yariyobora donc ni ukuvuga ngo uzafata amategeko yasome neza uzasanga Ingabire ari kuwenze impamvu mubajijeho ni umuntu wabaye hanze afite ibitekerezo yavugiragayo aratahuka atahukana ibyo bitekerezo bye biza no kumuviramo guhanirwa gupfobya ndetse no kugaragaza ingengabitekerezo ya jenoside yari hano ibyo byararangiye ariko bari hano kandi aracyatanga ibitekerezo bye wenda wubona bitari realistic ariko arabitanga ariko umva icyo nabibarizaga ese yabera urugero abandi banyapolitiki bari hanze bavuga ko batavuganwe n'ubutegetsi ko navuga ko atavuganwe n'ubutegetsi bakaba baza iyo politiki bakayikinira mu gihugu kuri tere muri realite kurusha uko bayikinira hanze njyewe bariya abantu ni bakuru njyewe nkunda kwiganirira n'urubyiruko nkunda kwinteresa
abantu bakiri bato urubyiruko kuri politiki y'igihugu kuko aba bana aba basore bakiri bato nibo bazaba bayobora igihugu ejo bundi mu gihe tuzaba tutagihari ariko icyo nshaka kukubwira bari abantu nibakuru bakora ibyo bazi sibyo ngabire yayoboye RDR RDR ni ikintu cyahoze RDR ni ikintu cyavukiye mu nkambi z'impunzi muri Congo FNL ni yari ihinduye izina kigera mu burayi kiba FDU ifuchari Union de Force noza kitwa FDU buriya cyari kitwa Union de Force Democratique Unifié icyo byavugaga icyo gihe rero hagiyemo ni RDR yivanze na kandi gashaka kitwaga FRDC kwitwa Eugene Ndahayo na kandi kwitwa Mberabahizi sibyo docteur Mberabahizi yahoze yigeze ku mudepute hano abo nibo bahuye baforoma icyo kintu kiswe muri icyo gihe FDU hanyuma ubu icyo kitwa FDU kiracyahari ubukiyoborwa n'umuntu witwa Justine Bahunga Bahunga mu Bwongereza ni umuntu wahoze akora muri ambasade y'u Rwanda igihe cy'urugamba rwa RPF rutangira muri 90 so nukuvuga ko rero FDU iracyahari hanyuma yo hanze nano mu Rwanda hari Darifa umurinzi ariko ntabwo namenye niba ari ibintu bimwe sinamenye uko bikorana sinamenye aho bitandukanira icyo gihe bene byo nibo babisobanura ariko ikigaragara cyo nuko umuntu ushaka gukora politike mu Rwanda agomba kumenya uko amategeko ameze yabona fitingamo akajyamo yaba dafitingamo ubwo ntiyabajyemo hanyuma ikindi nanone gusa icyo nakubwira hari amategeko hari uko abayanditse noneho hariho n'ibyemezo bya politiki kuko buriya politiki muri rusange niho nk'urugero niyo ufashe igihugu cyabayemo ibyaha by'intambara cyangwa genocide cyangwa cyabayemo imvururu ufata nka apartheid uziko bigeze kugira ikintu cyitwa commission vérité et réconciliation yego muri Afrika y'epfo yes yego kiriya gihe muri Afrika y'epfo no muri Sierra Leone byabayeho sibyo hari umwarimu wanyigishije Professor William Shabas nigeze kuba assistant we tujyana muri Sierra Leone icyo gihe niwe wari mu mpuguke za komisiyo muri Sierra Leone ho haraho bageze basakrifiye ubutabera basakrifiye ubutabera abari muri opposition bakavuga bati nimuhindurire itegeko nimubigenze gutya kugira ngo ubumwe bwo bushoboke bigende gutya ariko ibyo ngibyo bishoboka iyo hari ibyo bita equilibre de force sinzi niba urimo kunkurikira equilibre de force ni ukuvuga ngo iyo ari deux protagonistes hari abantu bari imana ebyiri Habyarimana hari ikintu mu cyongereza bita imminent danger cyangwa le danger imminent mu gifaransa Habyarimana inkotanyi zaramwokeje yemera imishyikirano kuko n'abafaransa bamugira inama bamubwiraga bati ufite inyungu zo kwemera imishyikirano kubera ko byanze igihugu bashobora kugifata byose ugahomba byose ati kandi mwebwe muri benshi nyuma muzashyiraho ibintu bya transition n'ibirangira muzatsinda amatora ari nayo mibare yari imibare y'abanyapolitike bamwe na bamwe ubona banze ku macingana ya RPF nyuma ya genocide kabisa kuko bari bafite imibare yo kuzajya mu matora bagatsinda RPF bibagiza ko RPF ifite n'imbaraga za gisirikare ifite n'umuheto bari bigamba gusa noneho nyuma ibindi nabyo rero kugira ngo ibyo mbwira bisaba wabusa no hafunguye icyo kintu kimeze nka negotiation negotiation yo kuvuga ngo nimukure ingingo zikumira bakatiwe n'inkiko ibyo birasaba ko ufite imbaraga zituma wekiribura no kubwira kuko ntabwo bari abantu bose bakajagari babo bari mu bimina nahoze mvuga batera inkuru za nimugoroba bakwicupa ntabwo bari abantu RPF ikwiye kujya leta ikwiye kubijya kubashaka ngo nimuze tunegosiye no unegosiye n'umuntu kuko ubona nawe ari umugabo hari imbaraga afite ni abagabo muri politiki ni abagabo babiri baganira ntabwo wajya gushaka umuntu uri useless sibyo ntabwo wajya gushaka umuntu uri useless ngo naze muganire muraganira se munganya imbaraga nta kiri muri defense ihari sibyo iyo umuntu akurusha imbaraga urayoboka cyangwa ugaceceka ariko kuvuga ngo wowe uraza ngo urashaka kunegosiya ngo urashaka ibiganiro na leta leta ese abantu batanagira adresse wamenye ubashakira he uraganira nande so ikigaragara rero ni uko ingabire donc ni ukuvuga ngo ntabwo amategeko hari ubu ngubu amwemerera gushinga umutwe wa politiki ntabwo nzi niba yarasabye ko umutwe wakwemerwa kuko babisaba muri RGB sinzi niba yaranditse abisaba sinzi bimeze gute ntabwo iry'ishyaka rye mbizi donc ntakubwiye ngo ni n'umuntu tutaziranye simvugana nawe ntabwo nzi imigambi ye gahunda y'umurongo wa politiki nyikurikira nk'uko namwe mubikurikira namwe mu itangazamakuru mbyumva gutyo ariko icyo nzi ni uko amategeko
ahari ubu ngubu dufite as long as atarahinduka atamwemerera kuyobora ishyaka rya politiki ubona ingengabitekerezo ya genocide zaranduka bo ingengabitekerezo ya genocide guhangana nayo ni intambara ihoraho kuko nayo ni indwara ihoraho kuba yifite sibyo ni intambara ihoraho kuko guhangana n'ingengabitekerezo ya genocide ni inshingano ya buri munyarwanda ariko hari n'inzego za leta zibishinzwe hari CNRG kwa ba docteur Bizimana komisiyo y'igihugu ishinzwe kurwanya genocide ibifite mu nshingano nka mandate nk'ikigo cya leta nka komisiyo ya leta hari komisiyo y'ubumwe n'ubwiyunge nayo ifite uko ibikoraho hari gahunda ya ndi umunyarwanda gahunda ya ndi umunyarwanda especially nka member unity club dukunda kuyiganiraho akumenya mwigani hagati yanyu n'umwisore yanze oya irasohoka kuko ubu hari n'utuburoshire twakozwe utuntu tworoshye abantu bashobora kuba basoma ubu ngubu gahunda zaramanutse zigera no mu turere no mu mirenge turashaka ko igerayo ikagera ku muturage ku mudugudu kandi akayisobanurirwa mu magambo yumvikana apana gupima ikirere ukagenda ubisobanura uko ubyumva cyangwa ubivuga uko wishakiye gahunda ya ndi umunyarwanda iyo donc ni ukuvuga ngo mu gihugu cyabaye mama cyakubiri yamaze imyaka ingana kuriya ntabwo ari ikintu cyaranduka mu munsi umwe cyangwa ibiri ni urugamba ruhoraho rero ku buryo nibaza ko as long as abafite ingengabitekerezo ya genocide bazaba bakomeza gukaza umuvuduko ntabwo ari twebwe tuzananirwa niko nakubwira ariko kumbwira ngo ubona izaranduka ryari hari icyizere icyizere nakubwira ngo nagishyira ku bana bakiri batoya kubera yuko buriya nkunda gukoresha mujya mubwira ngo nkoresha amagambo aremereye akakaye buriya gutukura ifuku birangora kuko buriya ifuku icukura ibitaka kandi buriya yitukuye ihita yongera igacukura so ku buryo abana bakiri batoya umuntu yareba igihugu ejo hazaza heza h'iki gihugu ejo habengerana h'iki gihugu hakeneye amaraso mashya hakeneye abana bakiri batoya bativura guse muri ibyo bintu kandi bagomba gusobanurirwa no kwigishwa amateka y'igihugu bakamenya ko hari kirazira ejo bundi ngabire yigeze kuvuga ati hari igiti kiturirwa ngabire imakire hari bagomba kumenya nabo ko hari igiti kiturirwa bagomba kumenya ko hari mirongo itukura mu bise ariko hari umusubije ati nge naracyuriye ndi kucyurira n'ubu aha iyo rero ucyuriye wirengera n'ingaruka ziri muto yavuga ati icyo giti avuga kiturirwa nge naracyuriye ndi kucyurira biriya rero yavuze icyo giti cyuriye nibyo nakubwiye so yo consequence iyo cyuriye uzajye wirengera n'ingaruka zo kucyurira nta kibazo nta kibazo kubera yuko nibyo nakubwiye ko iyo udakaranye intambara kuri leta hari ibintu bita preemptive action habaye deba nyinshi yo kubishyira mu mategeko mpuzamahanga abanyamerika kubera biriya bintu bagiye bakora bita guerre preventive preemptive war ugatekereza kuriya bagiye bagakubita Saddam Hussein kuriya batekerezaga ko umuntu arimo gupanga kukugabaho igitero wuko amutanga ukamutikura mbere abanyamerika bagize lobbying bashaka ko rwose byajya ariko abantu barabirwanya birangira byeshuwe ni debi kiriho ariko preemptive action ni ukuvuga ngo igihugu cyose cyitwa leta gikoresha all means necessary uburyo bwose as a disposition kugira ngo ubuhangane n'abantu babangamiye umutekano wacyo n'abantu babangamiye abaturage bacyo n'abantu babangamiye leta ubwayo kuko leta nizo nshingano zayo kuko niwavuga intambara ngo uvuge ngo iriya leta ndashaka kuyikuraho kandi mfite umutwe wa gisirikare nawe ushinze muri Congo tugiye kubarasa icyo gihe ni intambara ubudekaraye ukirengera ingaruka icyo gite rero ingabire yavugaga kiturirwa niba hari uwacyuriye sibyo nacyurira bikaba nacyurira ntibigire ingaruka bimugiraho ubwo ni amahoro azakomeza ariko niba ucyuriye irengere n'ingaruka zo kucyurira ikintu navuze nakomeje kubabwira ni uko mu buzima iyo uhisemo wirengera ingaruka zo guhitamo kwawe birumvikana neza so ibindi rero nabyo ni kimwe ntekereza yuko mu gihugu cyabayemo genocide ntabwo ari igihugu abantu bavuga ibintu bishakiye ntabwo ari igihugu abantu bakina abandi ku mubyimba uko bishakiye ugiye hari n'aho wajya wavuga genocide y'abayahudi bagahita baguterura na genocide y'abayahudi nta muntu upfa kuvuga ibyo yishakiye haba hari abayahudi bapfobya genocide y'abayahudi kirazira ntawe nzi bibajije kuko nawe ubwawe wanyibwire ko hano mu rwanda niba bakoreye genocide batangiye kuyipfobya niba bahari nge ntawe nzi wenda mu rwanda ko urabazi abakorewe genocide batangiye kuyipfobya n'uyu damange bavugaga numva avuga ko ari we ntabwo njyewe ntabwo njyewe buriya ndeba ikintu mfana n'abantu n'ubunyarwanda ibintu byo kujya gucukumbura abantu amoko ngo basekuru banyira ibyo ntibindeba ndeba umunyarwanda nkareba politiki y'igihugu nkareba ubumwe bw'abanyarwanda ndamutse nsanze
uri umuzayirwa cyangwa uri umutogore utarasabye ubwenegihugu bw'u Rwanda ngo anyure mu nzira zemewe n'amategeko nkabona urashaka kwiha ubwenegihugu mu buryo bwa fraude icyo gihe nagucara inginga ariko ibi bintu byo kuvuga ngo umuntu ni umucikacumu cyangwa se umucikacumu none yavuze ibi abantu bagomba kumenya yuko icyaha cy'ingengabitekerezo kitareba abahutu gusa n'abatutsi bagihanirwa urabyumva ntabwo ari icyaha umuntu akwiye kwicara ngo avuge ngo njyewe kubera ko narokotse nemerewe gupfobya genocide ntibingereho ingaruka nemerewe kwisobanura uko nishakiye nemerewe gupfobya amateka y'igihugu hari nyina ntarengwa ibyo abantu babimenye bityo intege nke zizaba ziri mu bashinzwe kuyirwanya baba baragabanije umurego bigatuma noneho n'abayikorewe batangiye kwipfobya bo ntabwo ntekereza ko integeza ko yikorewe yaba akwiye kuba ayumva kurusha undi wari we wese nyine niko byakagombye okay wowe n'ibyo wowe uratekereza what things should be uratekereza uko ibintu byakagombye kuba bigenda cyangwa byakagombye kuba bimeze ariko siko bimeze unfortunately mararezuma ntabwo ariko bimeze turabona abarokotse genocide batangiye kuyipfobya sibyo mu gihe aribo bakagombye kuba bayumva kurusha abandi ngiye buri icyo gihe umbajije urabibona ute nakubwira nti nagahoma umuntu nkigendera full stop nakubwira nti namahano nkigendera umbaza ibintu byinshi ukambwira uti okay umuntu warokotse genocide nibyo yarayirokotse arayizeza genocide icyo ari cyo arabyumva arimo kuyipfobya yego okay nakubwira nti nagahoma umuntu cyangwa namahano narangiza nkigendera nuko mbyumva ntabwo rero nakubwira ngo hari ikindi narenzaho cyane hanyuma metre vode rero dusoza nk'umuntu mukuru imyaka uko imyaka wambwiye ni iy'umuntu mukuru umuntu uri mu buyobozi kuko ruriya rwego rujya narwo n'urw'ubuyobozi kandi rufata ibyemezo umuntu wanyuze no mu bundi buzima twabuganiraho si nko kutubugarukaho bwo hanze y'u Rwanda nabwo butari bworoshye ni iyihe nama watanga ku muntu wese udukurikiye yaba umuto yaba umukuru yaba ugeze mu myaka yo hejuru kugira ngo iki kintu twita ingengabitekerezo ya genocide cyane cyane kugaragara ku mbuga nkoranyambaga iveho kandi iveho burundu wenda nagira ngo mbanze ubutaha mutazajya mwiteranya ibintu ubundi iyo bavuze ibyaha byikoreshwa ikoranabuhanga byo bita cyber crimes buriya bisobanura ikindi kintu ntabwo bisobanura imbuga nkoranyambaga buriya nkoranyambaga sa fait très partie ikoranabuhanga ariko ntabwo ikoranabuhanga n'inkoranyambaga n'ibintu bibiri bitandukanye ariko hari ariko bavuze ikoranabuhanga ntabwo ari inkoranyambaga bavuze ikoranabuhanga ndabyumva ureba kuba cyber crimes hazamo biriya byaha bya abantu biba abajura hacking so ibintu nk'ibyo pim information n'ibindi ibi rero by'ibijyanye no ku n'ikoranabuhanga ibyo mwita inkoranyambaga kimwe mu kintu gifite ibyo bita newspaper ni kimwe n'uko umuntu yashoboraga kwandika article ripfobya ukayandika mu kinyamakuru kangura cyangwa se n'ikindi ikindi ni kimwe rero n'uko umuntu ubu YouTube umuntu wese ufite kamera nk'izi zanyu aragenda agafungura YouTube channel agatangira kujya atangaza amakuru akavuga ati ni ibyatsi TV cyangwa se ibiti TV televiziyo zose ntabwo ari nk'izi zanyu nizi nafite ubushobozi nk'ubu bwanyu icyo rero nakubwira ngo aba bantu iyo witegereje neza ni abantu mbona bakwiye cyane cyane urubyiruko niyo mpamvu nakubwiye ku rubyiruko ko rero twakwibandaho ngenerwa nkunda kwibandaho kuko mbona aribo bafite ejo hazaza harehare h'igihugu mbona aribo bagifite imyaka myinshi yo kubaho mbona aribo bazaza bagakora ibyatunaniye ariko natwe intambara turwana turimo niyo kuzabasigira igihugu cyiza icyo rero ntekereza ni uko bakwiye gusoma bakamenya amateka yabo kuko buriya ibintu byo gukomeza guhisha abana amateka ngo batayamenya iyo wowe wanze gusobanurira abana amateka hari undi uzayabasobanurira kandi ababwira ibitari byo iyo twanze gusobanura amateka yacu hari abandi bazaza bayasobanura uko atameze niyo mpamvu turimo kuvuga ngo niba umunyarwanda yanze kwandika ngo asobanure amateka y'igihugu cye akwiye no kugira aho agarukira avuze induru ngo hari umunyakanada cyangwa umubirigi wayanditse uko atameze sibyo njye ntekereza ko dukwiye kureba uruhare rwacu mu kugena ejo hacu hazaza heza h'iki gihugu ariko njye ntekereza ko abantu bakwiye kubaka ideoloji iganisha igihugu ahantu heza igasobanurirwa abakiri bato abana bakayimenya
ariko ntacyo mfa n'abasaza ariko jewe imbaraga nsigaranye ntabwo nazitakaza mu basaza ntabwo nazitakaza mu basaza hari n'abantu bavuga ibintu by'amahomvu none bakakubwira ngo ni mukuru ngo wa mwana we ntiwubaha iyo wiroshye muri politique ugatangira kuvuga ibintu bitumvikana icyo gihe ngufata nk'umunyapolitike niba ushaka kuba umusaza ngo nkubahe nk'umuntu mutoya nk'umuntu mbuto va muri politique ariko nujya muri politique sibyo ndagufata nk'umunyapolitike nuvuga murebere mu bitekerezo byawe so niyo mpamvu abantu bakwiye kujya bareka kudukangisha ko ari bakuru ko bafite n'imvi nyinshi cyangwa mwabana mwe ukorana n'abantu buriya harimo abajya banabimbwira urabona nko muri sena ndi mu bantu bato hari n'umuntu udatinyuka undi mugenzi w'ukumva aranyita umwana hari rwose hari n'udatinyuka kubivuga akakubita young senator mwasohoka mon fils non je ne suis pas ton fils je suis ton collègue ibyo ngibyo bigomba kumvikana ibyo rero justement non conflit de génération irahari twebwe turimo hagati turasa n'abantu bari ku kiraro turi ku iteme riva mu bakiri bato rijya mu bakuru niyo mpamvu ubona nkunda kubamo hagati ndimo guse mu misesengurire yanjye no mu mibonere yanjye y'ibintu ngerageza kubwira abana bakiri bato ibyo nashoboye kumenya byiza n'ibibi kuba kera no kubereka ko ibyiza mbibona kuri bo ejo hazaza cyane cyane ko ubu abanyarwanda u Rwanda ruri mu rugamba rw'iterambere aba bose basakuza impact yabo bashobora kugira ni nto cyane kandi nigeze kubivuga mu kindi kiganiro uriya nasanze mu buzima ibibazo byinshi 80% nibyo twitera uriya mu buzima iyo ubanje ugakemura ibibazo witera ibyo uterwa n'abandi nibyo bike so ni ukuvuga ngo rero ikindi cya kabiri nanabonye mu buzima iyo ni inama Perezida Kagame navuga yangiriye ariko muri rusange nari kumwe n'abandi yasa navuga ati ibintu byose ubumenyi waba ufite ibyo waba warize byose ni iki ariko udashobora gukontrola ikintu cyitwa behavior uri discipline imico yawe n'imyifatire burya imico n'imyifatire ni ikintu gikomeye mu buzima bw'umuntu no mu byo ashobora kugeraho cyane cyane ko buriya mu ishuri twiga ubumenyi ariko ubwenge uburere byo ni ibindi bishobora kuva mu muryango bishobora kuva muri environment wakuriyemo bishobora kugera nta muntu uri perfect ariko ibyo bita political correctness political correctness donc ibyo bita kuba correct politically ni ibintu abantu bakunze kundoporosha kenshi ariko hari abanyapolitike benshi so na Trump ngira ngo wagiye umukurikira za discourse Trump yabaga yumva ari hejuru y'abandi buri kandi nuko we kandi buriya afite yiyumvamo ka supremacy kuko ari umuzungu asanzwe ari n'umukire kuko buriya nanasoza iki kiganiro ndumva ikibazo wambazaga nagishubije nkubwira ko focus yanjye iri mu bato buriya muri politiki umuntu ajyanwa abantu bajya muri politiki kubera impamvu eshatu hari umuntu ujya muri politiki ashaka gukora politiki ashaka no gutanga umusanzu we mu guteza igihugu cy'imbere uwo ni politisiye de bonne foi ok hari n'undi ujya muri politiki ashaka gukira sibyo abo nibo bageramo bakiba sibyo cyane cyangwa baba bavuye mu myanya bakaba barakare kubera yuko source de revenue irahagaze none hari n'undi ujyamo ashaka ibyubahiro amafaranga yafite sibyo amafaranga yafite pe so nka Trump rero ntabwo nakubwira ko umushahara yagiye guhembwa ari perezida sinshaka gukora commentaire kuri politiki y'ikindi gihugu n'undi munyapolitike ariko Trump njye mubona nk'umunyapolitike mubona nk'umuntu wagiye muri politiki ashaka ibyubahiro kuko ni umukire ni umukire bityo rero confidence zijyanye niyo donc icyo kintu bita supremacy y'abazungu kuba ari umukire byose byashoboka ariko ntabwo ntekereza ko nk'umunyapolitike uri mu kindi gihugu nshobora kugira icyo mvuga kuri politiki y'ikindi gihugu nta nubwo ari na byiza ariko ni igitekerezo gisanzwe na hano mu Rwanda rero byashoboka nabyo birashoboka ariko imiterere y'ibihugu by'i Burayi imiterere ya biriya bihugu byo mu western countries n'imiterere yacu biratandukanye ni nayo mpamvu president ejo bundi yavuze ati ntabwo abanyaburayi western countries ntabwo ari bo bakwiye kudefininga demokarasi yacu si bo badefinisi ikitubereye nitwe tuzi icyo dukeneye nk'abanyarwanda nk'abanyafurika muri rusange especially nk'abanyarwanda kandi icyo dukeneye turagikora
niyo mpamvu rero nabo bimaze kugaragara ko politike zabo haraho zidafunctiona. So ngatekereza yuko rero hagatangaha icyo navuga nuko abantu muri politike bagomba kumenya guhitamo. Ukamenya n'igihe cyo guhitamo kandi ukabakonseka ku byo wahisemo. Ndumva ari uko nasoza ku kibazo warumbajije ariko nkubwira yuko nkuko His Excellency yigeze kubivuga igihe kimwe ko tutasubiza amateka inyuma twasubiza n'ibihe inyuma ariko dufite ubwenge n'ubushobozi bwo kugena ejo hacu hazaza heza iki gihugu iki gihugu gishobora kubengerana kurusha uko kimeze uyu munsi urebye uko cyari kimeze muri 94 imirambo imfubyi abapfakazi abamugaye none uyu munsi niyo witemberera muri kigaru kwirebera n'amaso yawe cyangwa ibageze amasakwereka ari cy'amasa kwereka ariko hari abadashaka kureba bo aba badashaka kureba tugomba kumenya ko no muri societe n'impumyi zihari sibyo n'impumyi n'abantu nabyo abantu bagomba kureba ko n'impumyi ari abantu ariko nuko ngiyewe ntekereza ubwenge n'ubushobozi bwo kugena ejo hacu hazaza iki gihugu ibyatunaniye ejo hashize tukaba twabishobora ejo hazaza nibaza ko bishoboka cyane cyane ko ubushake bwa politiki muri iki gihugu buhari Maître Vaudreka tugushimire cyane ku kiganiro twagiranye abadukurikira mu gafata umwanya wanyu ukavuga uti reka ntega amatwi ibi bintu niba ari ku televiziyo ndebe numve ndizera kwenda hari icyo mukuyemo tunabashimira ku bitekerezo abantu bagiye batanga twagiye tubigendera mu kubaza hari ibyo twagiye dusoma mu buryo buri direct reka rero tubashimire byimazeho kabisa ikiganiro cyo nakagaruka urakoze Angel Mutabaru yego murakoze cyane Thank you.